ngaha urabona ko noneho bise bikunda bise bamwita zero zero VEO yo pa pa yes umusaza umeze ute makuru ki ewa meze fresh meze fresh kabisa uko biri ewa narebi kabisa muri life narebi ndakubona kabisa fresh ruriho ariko ikintu bita fashion ni kimwe mu bintu uri umwe mu baraperi baha umwanya uhagije kabisa ubundi navuga ko buri muhanzi abakwiye nyine ubundi kuba yujuje ibisabwa tu ugaragara ahantu henshi ikintu kijyanye n'uburyo wambara nyine kiragaruka cyane muri video abantu ugiye muri pati nyine ahantu hose tu birakonta byatari ikintu kijyanye n'imyambarire ujya kwambara uhereye kuki ni ukuvuga imyenda ziwo yambara cyangwa se fashion kuri ziwo agiye guhitamo ibyo yambara agendera kuki ubundi mu bijyanye na outfit z'abaraperi bagezweho kera yari ama big down n'ama big t-shirt ariko ubu ngubu hagezweho nyine n'amakote y'ama UK nyine nibyo bijyanye na drill n'amasofi n'ubupantaro bw'ubusikini n'ubu t-shirt bwegereye umuntu amakeci amenshi aba ari ama Jordan hanyuma ariko iyo ari nk'ahantu mfite ndi bujye atandukanye n'imiziki nkora nyine ngerageza kwisanisha naho n'ubusuti umuntu akabutamo aba ari ibintu bisaba kwambara osku nabyo nkabishyiramo ariko akenshi nkunda nyine ino myenda igezweho y'amakote y'amajaketi uvuze kwambara udupantaro dufashe nibuka dutangira kuza urumva gotsi ba hipapu muri icyo gihe babyitaga abaraperi babyambaraga babitaga nkanga ari abafide babuje ibitsina urabona imyambarire igenda ihinduka ariko nyine ino zino njyana nshyashya nyine ntabwo ari amacupa ni amapantaro y'amasikini ni ipantaro iba ikwegereye ariko itagufashe nyine nka kuri iyi cupa ariyo igufashe nyine amaguru agaragara ni ibikwegereye kugira keci igaragare nyine urabona ko big down it ipfuka keci yose yanyeka ko ntabwo mwemeranya n'abaraperi babanjije bayifataga iyo myenda nk'imyenda y'abapede oya n'ubundi uri kumva abapede b'icyo gihe bambaraga amacupa abubu rero bambara amajipo umuntu uzi wambara ijipo ninde ubwo se lisite ko zihari mufite urutonde ahari kabisa kandi babarapereye nyine abapede bo bafite imyenda yabo ariko sikini izo navuga ko abantu benshi barazambara nyine ntabwo ama big down akigezweho cyane usibye nkatwe nyine twirapira ushobora kubitamo ukagendera switch nyine ari fashion wabishatse uwo munsi ariko amasikini barayambara tu cyane kabisa bavuze ngo barayambara amajipo ngo kandi baba baraperi ya barahari babara amajipo bro barahari benshi n'amaprofayiro yabo kabisa babyemera bro izo ntabwo ari lyrics z'indirimbo zawe urimo uratubwira njye ntabwo mba mbona ari outfit nyine ubona ari amajipo y'abatipe tubona yagakwiye kwambarwa abakobwa ntabwo abatipe babisafeshe kuri lisite ninde uriho wa mbere wambara ijipo w'umuraperi ubu ngubu ntabwo ndi kumeshoninga amazina ariko ni ibintu bisanzwe bizwi nyine tubona aho ushobora kuba ubanza nawe nzi nta muraperi nzi wambara ijipo ahubwo muri papu tumeze ntabwo kumeshoninga niyo y'umuntu mu kintu nyine bihita biba nko kumwibasira nyine ntabwo biba ari fureshi ariko baba babikora baba babizi nyine iyo uvuze izina ry'umuraperi nka gutyo abyuka ahita agusubiza yahita abona aho mugiyeho nyine abaraperi ko numva nta mikino abaraperi ntabwo mworoshye yesi nibwo buryo ariko mbere ko ngo ikaze reka tubanze turangize na fashoni ubu ibya fashoni tubivireho rimwe nuko iyo ngofero wambaye niyo mu buhe bwoko ntabwo turimo kuyireba neza sinzi niba wakigira inyuma ukayitwereka neza ni sokisi sokisi zino zisanzwe zo kwambara z'ubudodo
kwisoko igura angahe? Iyi ni orijinali biterwa na size nyine n'uburyo iremere. Nanjye niyo mpamvu nkubajije iyo wambaye, nta yindi nkubajije. Ngo iyo ari OG bigura nka 15 cyangwa 18k. Hagati y'ibihumbi 15 n'ibihumbi 18. Wowe wayiguze angahe? Muri iyo range bashakishe bataza kwipanga akazi. Hagati y'ibihumbi 15 n'ibihumbi 18. Yes. Inete wambaye ubusa mu buhe bwoko? Inete ni Prada. Ni Prada. Hari ahantu zibaza handitseho ngo made in in. Handitseho made in where? Oya, ntabwo byanditseho. Handitseho Prada nyine, Prada ni uruganda. Urabona nka Nike nyine. Iyo ari uruganda ntabwo ruba rushyiraho country cyane, cyane ko ari nk'ibintu byo mu Bushinwa, ariko iyo nta country nabonyeho. Ako niko kantu nashaka kumenya niba atari made ari Prada yo mu Bushinwa. Rinete na rinete ndabona yanditseho igihugu kabisa. Iyo Prada ni igura angahe yo ku isoko? Ihagaze gute? Rinete nyinshi hagati ya izo nkunda kugura aba ari amavaje mashya nyine, ikenshi iyo zikiza zigura muri iyo range. Kuko nkunda kuzi ntabwo tubyumvishe gato, byari bicitse. Ubwo ni hagati ya 10k na 15, hagati y'ibihumbi 10 na 15. Yes, reka tumanuke kuri t-shirt ko nyine ikintu cy'amarinete n'ikintu ngira cyinshi kuruta ibindi bintu byose mu myenda. Ambo ufite nk'amarinete angana gute? Nga 27 nyine buri kose ngenda na marinete abiri nyine, imwe biri muri bag kurya indi nyitaye yita nambaye indi nyine. Wow, ubwo gift nemeye n'inzi Kigali nzakuzanira, nzazana ari gift ya rinete. Byaba birenze kabisa, ariko kimwe cy'igistayilishi kabisa umuntu azajya areba muzanjye ntabwo icyo nkunda rwose, ajya nzabura ibyo ntakunda. Ntabwo nkunda amarinete nyine ari karasi, nkunda nyine hano ya gisitari cyane nyine, aba ari ikintu nyine nzagura igihari. Afite agakabyo gakeya kabisa. Oke, arimo agakabyo. Hanyuma iyo shanete wambaye? Shanete irasanzwe yanditseho neva give up. Neva give up. Wayiguriye ahagana he? Ni tawuni kuko ntabwo zino mu Rwanda ntabwo haraza abantu bakoresha amaceni, ariyo nari mfite nakoresheje itakara turi kuri stage. Ntabwo ndongera kujya ibintu bya ceni cyane, ariko akangaka ara karasanzwe. Ni agaceni kaba kari akabawu 10k cya 12k gutya. 10k cya 20k. Yasi, nizere ko barimo baramfasha kwandika turebe fashoni. T-shirt yo ni hagati ya 16 na 18. 16 na 18 yanditseho gute? Ntabwo ndimo ndabona neza ibintu byanditseho. Yanditseho ndi kubisoma bicuritse. Front feet. Front. Ya, kuko namenyereye ko wambara visit Nyamirambo. Uyu munsi siko byagenze. Hanyuma iryo kote ryiza cyane, kuvuga ngo ntabwo nyine ni gake yamba nambaye nyine vizi. Iryo kote ryo rihagaze gute ku isoko? Nino ni ibihuha. Ni ibihuha? Ibihuha kuri street bisobanura iki? Ijambo ibihuha, ikintu bavuga igiciro abantu bagakomplaininga nyine cyane ku buryo bihinduka nk'ibihuha. Amasilehe ibihuha ni ibintu utizera ko bibaho kandi bibaho. Kuri street ugira grikote ni ibihuha, ubwo rero wajeze ibihuha. Oke, basipa kumbwira tubasigire ibihuha ntarebe basigare bakompleyininga. Ibihuha ubwo riri hagati ya 50 na 60, hagati 50 na 60. Ibihuha kuri street niko iba rihagaze. Yes, buri kote mumenye ko ari ibihuha hagati ya 50 na 60. Mimbere muri t-shirt sindi nimba hari ikindi kintu wambayemo? Oya, nambaye t-shirt na jacket gusa. Wambaye sentire ya danja mama yake wayitwereka?
nimba nta kibazo. Ibereke bisanzwe rero kuri Yesu turi kuri fashion muri hip hop, twatangiranye n'umwe mu bahanzi bakomeye cyane muri hip hop nyarwanda, nibe turi kumwe turebe muri fashion kuno biba bihagaze ya t-shirt ni ya mama yake kabisa. Ariko nziza yaba cowboys n'icyuma kabisa, ni yangu ni icyuma bavuga batuyoboza, iyo niyo tuyoborishije. Oya ntabwo nyoboza sentire. Oya ndavuga inkoni y'icyuma. Ariko buriya inkoni kuyoboza inkoni y'icyuma bisobanura icyo ari, bivuga nyine ko nta mikino uhindukiye urakubita mpaka twese tukaba straight tukajya ku murongo, nibyo bita kuyoboza inkoni y'icyuma. Icyo gihe ubwo biba yanise mbyumva ari ibintu biri straight nyine, ari umuntu uyoboza inkoni y'icyuma nta mikino ariko aba afite nyine wabishaka utabishaka ugomba kujya ku murongo straight kabisa. Ewana iyo mwihagaze gute kuri street sentire ira izino, urabona sentire iri unique irahenda nyine byatari ibyo ibishobora kugera muri nka 50 kabisa, ushobora kugeramo cya 60. Okay, jeans ipantaro wambaye sinzi ko biri bukunda kutureba n'inkweto wambaye. Inkweto yo ni Dior. Dior, Dior. Wow. Dior. Inkweto ishobora kuba ari nziza cyane. Mwirukanka ipantaro ihagaze gute, inkweto ihagaze gute? Ibipapa byo biba bigura 25 cyangwa 30. Hanyuma jeans yo aba ari 20 ni ibisanzwe. Hari amashanete wambaye? Shanete? No, shanete, nashaka kuvuga imikufi, impeta. Oya, ntabyo nambaye ariko nabyo ndabigira. Alright, yes, bamwitaziwa atubwije ukuri kabisa, kimwe nkundira abantu ba hip hop ntabwo yemera kubwiza ukuri, ubwo ku bantu bateranyije ubwo mwahita mwumbwira umuraperi twicuranye kuri fashion agaciro ahagaze muri aka kanya, imibare kwiteranya ubwo byangora yamaze guhita, ariko ku bankurikiye bateranyije murabyumva na fashion n'ubwo akunda bw'imyenda no kwambara, ikigaragara no kukunda brand, ukunda ama brand Dior, Prada, ukunda ama brand kabisa, kuko niyo mpamvu nanjye byo binyespira kubona kuri yanjye nyine nyine bamubwira na cha na bra ko brand ikura umuntu ayikunda nta kintu bimusabye nyine. Alright, ubwo mbona nambaye ikintu kimwe bigeraho nawe kumva nyine wacyambara tu, niyo mpamvu dukunda ko ambara mpira ya visit nyine ahantu hose ndi bugaragare mu bantu benshi. Yes, bumwita si wa trap, nuko naguhaye ikaze rero uyu munsi, urumva naguhaye ikaze tu nkubaza ibibazo bya mbere ngo nashanko ni kawuma pri nko kwishyushya. Yo, ikaze mu kiganiro ya Radio Dionea n'ubwa mbere nkwakiri. Ewa, na appreciate kabisa, mwakoze kunyakira. Yes, iyo nakiri umuntu ari ubwa mbere mu kiganiro uraza kwihangana, ntabwo uyu munsi turi bwibande ku ndirimbo zawe, ndavuga like kwinjira mu lyrics, kwinjira mu hip hop, wakoze cyase album. Oya, ibi turabiharira episode ya kabiri nugaruka mu kiganiro, nibwo tuzinjira mu buhanzi bwihariye muri art. Ariko ubu nk'umwe nkunze kuvuga ni muri no mensi ndakuvuga nk'umuraperi, navuga uhagaze kuri nimero ya mbere mu Rwanda muri njyana ya hip hop ku mafakti menshi atandukanye, yaba musically, yaba trendy, yaba news, yaba ibihuha, yaba beef. Beef yawe irakugwa cyane kuri street, yaba ibiki byose, nibaza ko ubihurije hamwe bikugira umuraperi muri showbiz nimero ya mbere muri aka kanya. Urabona uri kubyemera umuntu umuraperi nimero ya mbere aka kanya mu Rwanda? Njye kubyongenderaho mba mbona niko njye mbifata. Ubifata nk'umuraperi nimero ya mbere mu Rwanda? Bashoboka kabisa, nta n'umwe ubona kurenze. Oya, muri abaraperi bagira n'ingeso, nubwo ari umuraperi utazwi nyine, iyo atemera imirongo yawe nubwo waba uri uwa mbere mu mibare ntabwo nyine, ariko ubundi njyewe uko mbibona ya. Yes, uko abibona ati ya. Hanyuma mbanze mbere gato yuko dukomeza mbwira abantu bankurikiye muri aka kanya, nimba ushaka kubaza ikibazo icyo ari cyo cyose Ziotrap, please nimuze mwohereze ibibazo mu mareaction, ko muri reaction n'amakomenti ibibazo biragenda simbibone, ahubwo murebe imbere yanyu hari agascreen hari akantu k'akabazo, mukandikura ku kabazo mukandikemo ikibazo icyo ari cyo cyose ushaka kubaza Ziotrap.
So bisubiremo irebe imbere ya screen kuri telefone hari akantu ka kazero hari hasi hari akantu ka kamera hari ka plus hari na ka share hari akantu ka kazero hari makabazo mu hagati ukandi kuri kare akantu baguha mu mwanya wandike ikibazo ushaka kubaza si WhatsApp ibibazo birimo hari nibyo ndi bushobore kuza kumubaza kuko mu ma reaction na ma comment ushyizemo ikibazo ntago naza kukiwa kukibona kuko abantu bagumya ba comment abandi ba diskita abandi bavuga abandi bongera basubiza byose biba biri mu ma reaction na ma comment ariko ibibazo bijya hari byonyine nibyo byoroha kubaza so muri makanya gato rero mbanze mubaze amateka ye uko yaje kubaza WhatsApp uko twaje kumenya ubu kugira ngo ushobora no kuza kumubaza no mu bindi bibazo bya byose ndabizi mufite ibyanyu mushaka kumubaza turabigeraho mu kanya ariko ikintu cya mbere ukibazo cyose umuntu ubaza umu artist w'umuhanzi umunyamuziki nige afite izina ritandukanye n'amazina ye dusanzwe tuzi tuzi ko witwa François nubwo amazina yawe y'amanyarwanda yo ntago ndashobora kuyamenya witwa gute ubundi amazina arambuye Byiringiro François Byiringiro François Byiringiro François yaje kubaziwa gute muri François nimo ndashakamo ziwo sinyibone naba muri Byiringiro ndashakamo ziwo sinyibone trap sinyibone Byiringiro François yaje kubaziwa trap gute na nago muri muzika nyine nyine izina risanzwe ariryo ari ngombwa kurikoresha nka aka nyine munuza mu muziki arije nyine arigishaka kuba wenda witwa nka Kalisa gata witwa ke cyake John nyine ni gakeya nyine ntago ari ngombwa buri gihe umuntu izina rye ribe rivamo na aka yiwe ziwe rero ni izina nitwaga no kuva kera nkibyina nyine kera tu kera zeho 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 trap rero ryo naryongeyeho igihe najyaga gukora nyine ingoma tu mbere nitwaga zeho gusa trap ryaje nagiye gukora izina mizi cy'ama trap umutipe wanjye akundaga kuri imita nyine yavuga yo ziho trap nyine twakoraga ino miziki y'amatrap zaho nyine izina ni ryo nahisemo gukoresha uko ryari rivugitse nyine kuruta zeho nyine icyo gihe tu zeho se byo byavuye kuki bisobanura iki izina ryo nanizina nafashe kera nkibyina yari nka aka nyine bityo tu byavuye nta hantu byavuye byaraje gutya gufata njye nifata umuntu ashobora no kwitwa nka gute se ubu navuga gutera ariko ahantu ryavuye ni mbere twabyinaga zino stile z'amatrap nyine hari umuti uriya mutipe bitaga Shimateo wambaraga gasiki gutya ku munwa gutya tu abyina aba no kukinaga ino miziki hanze nyine baramuzi yari umustari cyane kwa rero twabyinaga same style abantu benshi banyitaga Shimateo no kumbuga ariko nitwa ariko numva ngiye kuririmba nyine ntaguma kwitwa izina ry'undi mustari Shimateo kuri Teo na Ziwo nyine nihahinduka utana za gusa tu just kuri Teo itukubitaho kazi bibaziwe ya kuko nabwo abantu benshi bari kunyita Shimateo mbona bitakomeza mu miziki nyine ndavuga kanchake nemu yanje nyine ya fresh ariyo nkomeza nyine bura ushaka ni ubu ngubu wakita TRZ ni ikintu we ushaka kuvuga ati ngiye kwita gutya kandi nzafata nyine bigakunda tu ya izina actually izina bavuga igihe cyose ukoze cyane izina rya ryose aho ufite nigira gaciro njya muri studio bwa mbere arambwira ati izina rajye kwandika kunoza kuri isonge kurumva neza nsanzwe nitwa Zora arambwira ati nuri hitamo umenye ko utazarihindura nyine ndambwira ati ntabwo ntarihindura byajya basa n'ibigera imbere ugatubona yise nk'amazina menshi kandi icyo gihe ntabwo abantu bari koganize nyine nk'umwaka uhindura amazina abiri Ziwo avuka mu kahe gace yavukiye he Ziwo cwa njye navukiye Nyamirambo hano mu Gitega kabisa mvuka gutya mu nda mu Gitega undi muntu nzo bavuka nifata ku mavuta mwari muturanye oya rumba aho twaratuye niho bambyariye already then tuba mu Biryogo ariko niga mu mashuri ya primary nabaga mu rugo barimutse bajya gutura ku Kinamba hanyuma ndangije kwiga nge ngaruka kuhaba kuko n'ubundi niho twakoraga movement tubyina ibintu byose nyine tu mbese wonyine akenshi ni nka NY muri vaka nyine ibintu byose naho niho cycle y'ibintu nakoraga yose yari iri nyine tu
So ni ukuvuga wavukiye mu rugo cyangwa wavukiye mu bitaro? Iyo story nayibaza neza ntabwo mbere urabaza uti ese ko ubundi byageze bite, yari mu bitaro, yari mu rugo, wapi? Hari ukuntu wenda nk'abantu bavuka muri ino minsi ya guhera za 2010 bafite ama smartphone, hari ukuntu uhita nyine ubona ufite agafoto uri kwa muganga, ariko icyo gihe ntabwo nyine nta kintu mfite gishobora kuba kinyereka neza navukiye. Ariko ubwo icyo kibazo ndaza kukibaza mu kanya. Urakibaza mu kanya, ubwo nimba ari n'umuvandimwe wazio uri hano mu kiganiro mu kanya, ndabaza niba bafite ubwo mwatubariza mere mukatubwira hano mu mareaction ama comment mwatubwira impamvu nese mbivuga. Ntabwo ndishuwa neza ko kera abana benshi bavukiraga mu rugo. Aza kuvuga kera ziwa uruwa ryari wavutse mu wihe mwaka? Oya, ntabwo ari kera cyane, nese kambwira nka 2000 bibiri mu bihumbi bibiri nibwo wavutse. Nibyo wita ngo kera, uzi ko ubwo numvaga rwo muri za 70 80 apfo ngo nako 80 muri za 60 nibwo bavuga ngo kera ngo abana ntibavukira kwa muganga. Ntabwo ntabwo icyo gihe nyine wabaga ufite nk'ahantu ureba memories nyine ukiri uruhinja nyinshi tu, ntabwo mfite amafoto menshi ngo menye byagenze gute. Mu bihumbi bibiri wavutse pe matariki cyari mu rugo hari kuyaye matariki mu bihumbi bibiri zirindwi z'ukwa gatanu nibwo mvuka. Ndakize zirindwi z'ukwa gatanu. Ufite abavandimwe muvukana? Yanjye mu rugo tuvuka turi abahungu babiri kabisa. Abahungu babiri nta bakobwa? Oya, batize turi babiri. Nose ko ni na bakazi nzi nibo mfite b'abakobwa? Ya, ni abakazi nzi nyine, umuntu nzi arabazi ashobora kuba agira ni sisita, ariko mu nda tuvamo turi babiri. Ya, kuko impamvu ni uko nzi ko ari ikiganiro cyarize gukurikira uri kumwe naganira na ba Filipita, barimo barakubaza kuri iriya mirongo uvuga ngo Nyamirambo ngo nta masugi ahaba. Sinzi niba icyo kibazo bari kubaza, ukabyemeza ngo nta masugi ahari, bagahita bavuga ngo bashiki bawe ese nabo bijya Nyamirambo, bishatse kuvuga ko nabo atari amasugi, bahita bavuga ngo oya, ngo umwe ni isugi. Ndumva baravuze ngo umwe ni isugi. Oya, naramubwiye ngo ni mutoya, ntabwo ibyo bintu by'amasugi wenda ntabwo yaba yari arimo. Icyo nashaka kuvuga Mike, ari ukuntu umuntu akubaza lyrics uko yanditse, kandi icyo gihe ni ukwibaza soundings. Icyo nashaka gusobanura muri hood ubu nta sugi n'imyari nyine, ni ukuvuga nyine abasto benshi na musto nyine ukiri kumva nyine ibyo bintu ntabwo nyine yumva bigezweho, tubyari muri rusange. Ariko nshaka kuvuga wenda mu buryo bwacu ti muri hood ibaze kuba nta sugi n'imyari nyine, yuko aba baby b'ubu bose nyine usanga ewana ibyo bintu batabisabwa kabisa kuba mu rugo. Ubibwirwa n'iki ko nta test ukora, cyangwa uri mu bantu bakora test ukaba uzi ko abakobwa bose muri hood warabazengurutse, uri shura ko nta sugi ihari muri hood? Oya, uri kumva mpamvu ziri mu rubyiruko, ndi urubyiruko mba nzizi nyine. Usigaze gute se utaverifiye ibyo se tubyitirwa nk'ibyo bice by'uko twavugaga? Wenda hari abo duhura, si byo? Hari abo muhura, hari abo nagiye gukoresha rya jambo ryo kuri street. Umva uretse, uravuze ngo hari abo duhura, ugomba kuvuga hari abo buryo. Oya, ariko n'undi kurya maze muhura gute kugira ngo bimenye ko batari amasugi? Igipimo cy'isugi gikura kugira ngo ubimenye bo byose ari ukubera ku murongo urongora nyine u Rwanda rwose ubwo iyo test ibaho. Ntabwo nzi igipimo ukorera kugira ngo ufate umwanzuro wo kuvuga ngo yego byose nta sugi ihari. Muri generation iyo hari imiki ihari nyine muba muyizi tu, muba muyizi ko ibyo bintu biri kuba muri generation yanyu. Weho umukobwa uzi uri hejuru y'imyaka 20 cyangwa 18 w'isugi? Bro, ino real statement iteye n'ubwo ni ukuvuga nta mukobwa uri hejuru ya 18 cyangwa 20 imyaka 10 na 20 w'isugi? Umuntu umuzi kabisa amwandike muri komantari cyangwa abyivugire mu buryo biteye ubwo. Bantu bakurikiye ikiganiro ari Studio One, ngo umuntu ngo uzi umukobwa uri hejuru y'imyaka 18 ngo cyangwa 20 ngo w'isugi nazara muri komantari ngo amwandikemo amutubwire ibintu biteye ubwoba.
cumi n'umunani bro isuka cumi n'umunani ari secondaire ariko baba bararangiza secondaire ariko ngo hana warahari anaracyari imyaka y'ubukure ntabwo nyine urabona ukuntu umuntu asaba n'amapolisi bagiraga n'igihe cyo gushaka bakira amasugi bategereza abagabo nyine ibyo ni byo navugaga ko bitakibaho nyine muri publique y'abantu bimwe biraterwa n'iki abana ko barimo baragana ubusambanyi cyane urumva n'iterambere niryo riri kwica ibintu byose nyine urumva kera kera wakundaga umukobwa waramubonye nk'ahantu ukajya ujya kumureba ariwe ukujyanye ariko ubu hari ama smartphone nyine uzanabibona nta makupure menshi akibaho ntabwo abantu nyine bumva biri crazy nyine ariko n'iterambere urumva rizana ibintu bibi n'ibyiza uzanabibona ntabwo abantu bagishaka kujya muri relation nyine aba yumva ngo nyine yaguma gutya agahura n'abantu benshi aho kugira nyine agire umwe bagirana nyine ntuza relationship aba yumva yaba afite nka bane gutya nyine nawe uzabibona ko urebye nk'abantu batubanjirije ntabwo bo bikaragaga cyane nk'ukuntu abakobwa bo bikaraga tu ufite nk'aba girlfriend bangahe wowe ku giti cyawe ntabwo njya muri relationship ugira nyine ni one man show ugacaho ugakomeza ukagura n'umusitowu ariko nabyo biterwa ntabwo ari abasitowu bose nyine na buriya umukobwa mujye muri reshonishipu bisaba mube mukundana nyine ko muri mediya ntabwo ajya uravuga ngo uriya twarashwanye uriya twarashwanye nkeka ko nyine kugira ibitangaze n'uko waba umufite bya nyabyo nyine atari kumwe buza n'abasitowu gusa we n'uwo muhuye mugahuza ukabirangiza agacaho nawe ugacaho ntabyo guhuza ubwo se twaba twahuje gute nyine bifata igihe nyine kugira tujye kugera kuri iyo sitepu kuko noneho ugiye gufatirana cyakurenga ugiye gufatirana cyakurenga ese ko twibanze ku bakobwa aribo tumere nabi abahungu bo b'imanzi bo baracyariho muri hudu yuwani nyine ubundi iriya vasi isobanura the whole generation yose ubwo kugira umukobwa atabisujya bayihuye n'umuhungu nyine ni uko nabivuze mu buryo bwa gisani ariko byari kuvuga ko nyine mu rubyiruko yabonye ikintu kibijyanye kabisa kiri hejuru kabisa bararangiye ba nkonji ba kiswahili bande boze kavuga muzika yararangiye nta muzima usigayemo oya ntabwo ari twe gusa ni muri sosiyete nyine yose nyarwanda tu ya trapishi n'abantu ntabwo ari ngombwa kuba uririmba tu n'abantu bose bararangiye abantu bose bararangiye nyine uzabirebe nawe hanze nyine ukuntu ibintu bijyanye na sex byaho ukuntu nyine biri mu bantu muri generasiyo nyine ntoya navuga ko nina byageze nyine okay hanyuma amashuri abanza wayatangiriye hehe garidene nayize ku Muhima ku mashuri yo ku Muhima ngo ni hari umwaka ujyanye w'umugongo ku Muhima niho yarangije ku Muhima ku ya niho nayirangirije winjiye hano gutya neza urenze hano ku bitaro hari undi muhanda wakomezaga nko haba garidene nyine tu ni naho wize ubwo oya imeri nahise niga senti famiye ho haracyahari n'ubu ngubu nyine senti famiye hano mu mujyi hanyuma segonderi nayize nize turonkome kuri apademu bugeseri busoro periyeri mu wa kane no mu wa gatanu nabyize aho biteza pani ngoma nanyuma tujye mugaruka kuyirangiriza kuri apademu nanone niba nahise ngaruka bugesera iyo cyari ikigo cya fureshi nahagaritse kuhakorera nyine kugira ngo nzabashe kubonana na za fureshi warayabonye se amanota ya fureshi yewe mfite buruse mani basho kabisa nigaga konsitrakishoni wawu ufite buruse ya
wabonye buruse yo kwiga he? Oya ntabwo baguha ikigo wigamo. Uradepoza nyine. Bigenda bite? Niko bigenda. Bigenda? Iyo ufite amanota uradepoza ku kigo ushaka kwigaho. Hey. Bakareba niba bazagufata cyangwa batazagufata. Ntabwo baguha ikigo nyine kuri buruse. Sinzi niba babikora ariko hey. Ntabwo icyo gihe. Ngo ngende nagera muri sisiteme zacu za kera. Ufite ikigo uzakomereza hose cyangwa warabiretse kwiga kaminuza? Wowe nasoje 2018. Urangiza secondaire? Warakomeje kaminuza se? Oya, oya, ntabwo nakomeje. Kuko urabona iyo natrayinze ahantu habiri ntabwo bose bansubije. Kandi university urumva ubwo option ibisigaye. Kuko nyine umwanya uba wagiye nyine agiye bagusubiza ashize ukwezi n'ukundi kwezi. Ikintu cyo gishoboka ni uko ushobora nyine kwiga wiyishyurira tu. Warabigerageje se? Hanyuma oya icyo gihe ntabwo nari mfite uburyo nyine nayikomeza ku bijyanye na finance tu. Ubu urabiteganya nyine? Urabiteganya ko uzakomeza kwiga? Ntabwo mbiteganya ahubwo ndi guteganya kwiga ibindi bintu nyine byungura ubumenyi nyine ubu bukoreshwa pana nyine bino bintu byo kuba najya nyine nko kwiga mu ishuri bisanzwe nyine ibintu nshobora gukoresha nyine hano mu Rwanda bikambyarira ikintu ibyo ni nk'ibiki rumva hari boro n'ubundi ibi nkora by'ama graphic designer ibindi boro nkunda n'ibiboro biba bijyanye no kudoda nyine kugira ino fashion yanjye nyine brand yanjye izakure nabyo numva nshaka kuzabikurikirana buriya nkunda n'ibintu bino biboro byo gukora ibintu by'imisemburo nyine mba mbona ari fresh nkakuno kwa Nyirangarama nyine bafite ibi nyine ukazagira package z'ibintu abantu bakunda kurya byawe tu mbona byaba bisaba ushaka kujya muri fashion kandi nkaba mba numva wibasira abantu bo muri fashion ubwo muzashobokana nyine nge fashion zanjye ni za kijyamo gute se uzi yuko reka nkwereke fashion kuva ama fashion yose akomeye uhere no kuri nabo wambaye ushobora gusanga abo ba Prada wambaye ba Dior abo bita ngo ba Gucci ba Yves Saint Laurent abandi aba Dolce na ba Gabbana ba Louis Vuitton abandi bose abantu bose bambara ushobora gusanga hafi ya bose atari abapeda bari abalesbiyeni hafi ya bose ku isi yose muri fashion ku bintu bya branding nyine nkeka ko byo utaba ukeneye nyine kujya mu bantu nyine by'imyenda cyane nyine ngo bibe nka biriya kuko bagira imyemerere yabo usanga uvuga ngo ni fashion ngo ni fashion ariko ufite nuza unavuga ufite nka brand yawe abantu urumva uburi umuhanzi uzwi ikintu wambaye abantu batangira kucyambara uko abantu bacyambaye benshi kigakundwa tu ubwo ntabwo wazisanga wakundanye wenda n'undi muhungu mugenzi wawe cyane cyane nk'abandi ba designer bo muri fashion iki kiva hano kirebe hano inyuma byanga ku rwego nanabivuzeho kigenda gute ngo ahubwo tuzakora kutajya n'undi muhungu ngo bizagende gute kijya hano inyuma reka kuko imana ibyemera yari kureka adamu wenyine evi ikabimuha ntsikije ukuri ukuri ko imana ngo iki kivi hano kibye inyuma nta nubwo ari ibintu ujya gutekereza ngo bigende kareka niyo nge ari ibirori birimo nyine ibintu nk'ibyo ari byo babiteguriye ntabwo njya mu byatendinga nawe byatendinga biri mu bintu bituma njye mbaze wowe wa nyawe kabisa hanyuma ubuzima bwawe mu bwana bwari bumeze gute ukurikije wabaye mu bwana bugoye ababyeyi bari bafite ubushobozi wakuriye mu buzima bumeze gute sinzi ubushobozi burenze wenda bavuga ababyeyi ko byari neza cyane nabi ariko mu rugo nyine ubuzima busanzwe bwari sawa tumpe tubusa neza nyine no home nyine imibere ari fresh wenda nubwo nyine kegeri bigenda bihinduka bitewe uko abapeti bagenda bakura
wenda bitamera fresh ariko ako mu bwana bwanje nyine nakuze nkunda ibintu navuga nyine nk'ibyo gukora utuntu twinshi tw'ubukorikori nyine ku boro gushushanya nyine usanga ndi umwana nyine gukora ibintu byose nyine tu niba ari umupira kubanga umupira gukora mu modoka mu nsinga nyine ibintu byose bya craft nyine narabikundaga kugeza nkuze na n'ubu kabisa. Wigeze uburara cyangwa ubwirirwe mu bwana bwawe? Oya, kereka amaze gukura naragiye muri geto. Yeze muri geto nibwo watangiye kujya uburara ukabwirwa? Muri geto uraburara induru zikakuvugiraho cyane kabisa ko urumva twajyaga muri geto nta kazi wenda mubyina nabwo nta bikiriya birimo ari uko wabibonye nyine tu ugasanga amafaranga nyine iyo kubaho mu kavumo nyine ewana bigoye kabisa wenda ejo ushobora kuyabona ariko utayabonye nyine manike jeri kuburara aba ari ibintu biri izi kabisa. Kuri oya ntabwo n'iyi life yanjye ntabwo byigeze biba. Wigeze urwana n'umuntu? Ndi muto cyangwa ndi mukuru? Waba uri muto, waba uri mukuru, wari warwana n'umuntu byo kurwana ingumi imigeri? Njye nakinaga karate mani. Kuko karate ni siporo, ntabwo ari ukurwana. Karate ni siporo. Nyine uri kumva ariko nabyo bijyana n'ibintu by'imirwano nyine nibyo ndi kukubwira. Nyine urumva abantu banziga segonderi niyo mukino nyine nakinaga nyine inshuro nyinshi. Nagarukiye kuri ku bururu. Harya ubururu hakurikiraho maro hagati hajyaho dani ariyo na blakisi nabyo byiswe n'ibintu nyine bya entetenimenti nahise njyamo byo mu kigo kubaho umutari noneho wa mwanya nabonaga wo kujya muri kilase nyine ngenda mbivamo kuko nabonaga nyine ninjye wari ushinzwe rozire ngenda mbivamo nyine njya mu bintu byo gutegura ibiturori boro nk'uko. Ariko ntabwo urarwana n'umuntu nyine byo kurwana muterana ingumi? Maze kuba public figure ntabwo mbikunda nyine ko ntabwo utaraba public figure ukiri mu bwana kuzamuka mu gukora ibintu byo gukirana imigeri twarayikinaga ariko ntabwo nyine ariko ni ibintu by'abahungu nyine imigeri nimugoroba muri karitsiye kugurukana bisanzwe nyine by'ubucuti. Oya, nijye mwakinaga umuntu akakuvuna mugahita mwatakana ariko ntabwo byari ibintu iyo uvuze imirwano aba ari bimwe umuntu akubita undi ukamukomeretsa ntabwo byo nigeze mbijyamo. Habe no gutukana bimwe bibi bikabije kabisa? Bitutsi ntabwo kubimenya ari uko ubikoresha. Wari wanywa urumogi? Ntabwo njye nywa drugs muri muzika yanjye muri ni ukuvuga yaba urumogi yaba mugo yaba kokayine yaba heroyine kore nta na kimwe urakoresha? Njyewe ntabwo njya nywa ikintu bita drugs. Ariko warazinywaga mbere yo kuzireka? Ntabwo navuga ngo ni ukuzimu. Urumva iyo muri kubyiruka kugenda mu kigare ukaba ukumva ko ibintu bimeze ariko ntabwo nifuje ko nyine byakomeza. Icyo wagerageje ni igiki? Yari widi kabisa. Ibyo bimeze bite ukuntu uvuga ko wazagiramo experience idasanzwe? Nyine ikintu ikibi cya drugs zirakwamisha cyane kandi njye ntabwo nkunda nyine kubugora ndi mu gifuri ntabwo mbikunda. Ibibazo byose ndimo ndakubaza nimo ndashaka kumenya ahantu uyu mujinya wo kuri street ahantu uturuka kuko ndimo ndakubaza ibibazo byose kumva wakuze aho kuri soft byoroshye ko numva warakubwiye kuba wiririmbira R&B cyangwa amasoke. Oya, ni ukuvuga ngo nakubazaga ndimo gutrikinga kugira ngo menye ahantu ugaragara nk'intare washyizeho imigara nk'intare
iyo uvuga umuntu abona uri serie indirimbo zawe ijwi uburyo risohokamo uburyo wandika imirongo uburyo wibasira abakwibasiye uburyo ukora nari ndimo ndashakisha ahantu ibintu nka bya sinabyaye ahantu ibintu nka umwanda ahantu ibintu nka game ahantu ayo matitire ni amatitire ufite amatitire y'indirimbo akaze ziyo trap ku buryo uvuga uti uyu muraperi ashobora kuba yarayandikiraga nkingi nka sinabyaye umuntu ahita avuga ngo byumvikane neza n'indirimbo wamaze gusiba nta muntu wemerewe kuyikina cyangwa kuyaplodinga ahantu na hamwe kuko wamaze wowe kubyisabira ko idasubira muri public ariko ntabwo bikora ko twari twayumvishe bamwe muri twe so iyo umuntu rero yumva ibyo bintu byose akavuga ziyo trap akabona mu mavideo clip uburyo nta mikino uba ufite ahita avuga uti uyu muraperi yakuriye kuri street uyu muraperi ahubwo ashobora kuba yarabayeho n'umwana wo ku muhanda uyu muraperi none aho byapfiriye ku mirari wahise uba umwami w'imihanda uhita wita umwami wa street ndagira ngo umpe ubwami umpe uyu mujinya umpe iyi migara y'intara ufite umpe ibiki ibi byose byaje kuza gute byaje guhinduka gute winjire muri hadiko muri hip hop nibaza ko bayita hip hop hadiko navuga ko yari lifestyle nyine uri kumva iyo wenda ntago nge naje ngo mpite muri miziki uri kumva iyo wirirwa muri no cycle yo kuri street nyine uhiga uri kumva reka tubishyire mu mateka kugira ngo ube story neza just give me a story my details ubuzima wakuriyemo uko bizamuke uko winjiye muri hip hop uko byaje kurangira winjiye muri hip hop ntajya mbwira abantu ntabwo kugira ube umuraperi ari ibintu uvukana akenshi aba ari life wagezemo nyine ukabona ibintu byinshi uri kumva ukabona nyine navuga urabona iyo undi ukunda guhiga nyine wenda navuga nk'ibiceri street man nyine uzi warahuye n'abantu benshi kandi no buriya iyo uhigira ibiceri kuno ku muhanda uhura n'abantu benshi navuga wajya nyine ubona udutendo twinshi street sinzi ukuntu nabigusobanurira ku rwego nyine na even na life yawe uko igenda ubundi uko utangira kwihigira nyine navuga nko kwipapa no kwimama nyine wenda wagiye nko muri geto nyine tu utangira nyine ugira ibitekerezo birakomera nago ugitekereza nk'umuntu ibi wabo uri kumva wansubiza bino bibazo umbwira by your experience utabimbwira muri rusange nk'umuntu urimo uragira abari umbwira uti nakutangiye mu mwaka w'2000 gutya nanyije muri geto nabaye mu buzima bumeze gutya na gutya nimba nibaza ko ari byo byadufasha kugira amategeko ntabwo mbora nabijyamo nanone byaba sinzi ukuntu byaba bimeze winjiye muri geto mu wuhe mwaka wavuye mu rugo ujya kwiba muri geto hari mu wuhe mwaka nyine nyisoza segonderi kabisa wahise uvuga ati ntabwo ndi busubire kuba mu rugo oya ntabwo ariyo yari ntabwo yariyo opushoni ntabwo ni ukuvuga ngo byari navuga byari nko kujya guhiga nyine 2018 wahise uza kuba i Nyamirambo mu Gitega oya nabanje kuba kicuye oya ubundi reka nkwereke ntuza NY agace kose najya kuba mu nyine nyine tubwe nk'ubu nk'ubive n'ubu ndi muri NY nuvuga ngo muri NY babyumve neza ni abantu bakunda kubya Brevier bashaka kuvuga Nyamirambo icyo gihe nabaga Kicukiro ariko nkabona haso yanjye nyine kugira nze kwikorera i Nyamirambo biri kumva na kumva buri gihe ugenda ugaruka noneho ari n'amatabati nyine wabaga Kicukiro ukajya i Nyamirambo kuri tapi nyine n'amaguru buri gihe nubwo wahoraga mu ngendo hagati ya Kicukiro na Nyamirambo kandi n'amaguru ibintu bita tabati ubundi umuntu nzi ashobora kuba nzi ngenda n'amaguru igihe kinini kabisa kinini urumva uzi kuva Kicukiro ku isonga cyara mu Njamena ukagenda ukagera kuri twacaga igikondo tukambuka tukamanukira boro gutya wingukira boro mu Kimbati tuzamuka tukongera tukagera nyine ni ibintu byari birimo haso nyine ibiboro bya entertainment iyo utarabitangira umva ntabwo nta muntu uba ugushyigikira nk'uko umuntu ashobora kunyishyura nka studio cyangwa video nta muntu umwe uzi kuririmba niba ari producer urwaye chance cyangwa ari nuko mugiye kubyina nyine yaba ari tabati tu
Nose ubwo wishyuraga amafaranga ukwihe muri ghetto? Njye nakubwiye ko musanzwe nyine nkora ibiboro bya crafting byo gushushanya byo kugira ngo ukirangiza segonderi ubwo warushushanyaga kugira ngo ubone amafaranga yo kwishyura inzu wabagamo? Ntabwo ari yo gusa, ni ukugira nyine mbe nabashe no kurya. Navuga ko iyo tutajyaga ibintu bya entertainment kuri kodinga cyangwa kubyina, urabona iyo ukora ati ntabwo uba uzinduka saa moya ku kazi ugaruka iwawe. Sinzi niba hari umuntu uguhamagaremo amajwi, ntabwo turimo kukumva. Amajwi yari yagiye, sinzi na n'ubu wapi. Oya, ntabwo ndimo ndakumva. Sinzi uko bigenze. Birakunze. Oh, biragarutse. Biragarutse. Ya. Ubwo navuga ko nyine ahantu nyine nakuraga ibiceri byagaye mu bintu byo gushushanya tu. Ya, okay. So, waribanaga nta n'umu roommate kujya ngo na. Oya, uri kumva nge na grandfather wanjye nyine tu niwe twabanaga icyo gihe. Oh, wena grandfather. Ubu bandi twakoranaga muri Dina Trap arimo nk'umwe twabanaga. Kiswahili. Oh. Ponge. Oya, ni Kiswahili na. Oh. Kiswahili na. Kiswahili. Ya maybe ko afite n'ingoma irasohoka na arabura nk'iminsi ibiri cyangwa umwe tu. Wow. Ese abandi bo muri Dina Trap hari ko mwari benshi ra. Hari ari Kiswahili, hari Ponge. Ndinindira. Hari El Diablo, arabita abashushanyi wesiti, harimo twari batandatu. Ya, natwe mwari benshi. Eh? Urumva twari batandatu. Yes, hanyuma uyu munsi uri umwe mu bantu bayoboye hip hop mu Rwanda, ariko se wigeze ugira inspiration uz'abandi baraperi bagukundishije iyo njyana ujya kwinjiramo? Ya, navuga ko nyine njye nabyiruka nyine urabona ntangira mu bihe by'amasegonderi nakundaga nyine imiziki ya hip hop byatari n'ibiganiro byabyo ne na ibintu byose nabikurikiranaga, ariko mu baraperi njye nakundaga Jay Polly. Jay Polly, nubwo Jay Polly niwe muraperi kuri wowe wanashyira nimero ya mbere muri hip hop nyarwanda, ibi byose na tabro mu rugo kabisa. Indirimbo ya Jay Polly uzi kurapa ni iyihe? Ntabwo nahita nzi amazina, ariko na flow biterwa nyine n'ahiziye tu. Ntayisi kujamo aka kanya cyazo mpita nzitekereza zose, gusa ngo ndi ngoma y'ibiti icyizere tu. Oh, ariko nta flow, ntabwo mirongo yahitiza aka kanya kereka nk'iyo ndi kuzikina mu rugo nyine nkayiririmba, ko numva ingoma ze nyinshi ari n'izo ejo bundi numvise nari nzi nyine tu, ariko genge yose nkunda nyine lyrics zabo ko nabahanga, ntabwo nyine ari abantu ufata ngo uyu ni uwa mbere uyu ni uwa kabiri, nyine bari bafite ati nyine bose itajenjetse kabisa. Ese wowe bakubajije umuraperi w'ibihe byose mu Rwanda ukore nk'urutonde rw'abaraperi batanu wabatondekanya gute? Nyiri niyo mpamvu nawe tukaba tubikubajije, ari ibintu byoroshye tukabibaza buri wese. Byagorana kabisa, byagorana. Ngaho tondeka twumve. Buriya rero kubaza umuntu nyine ibintu bijyanye n'abahanzi n'ari umuhanzi ntabwo byaba ari. Oya, ariko hari abahanzi n'abahanga baba bari n'abanaliste bazi no kureba nk'uko ubona akuze wumva ibintu, cyangwa se niyo mpamvu bigenda kuri serepa yawe uburyo ukunda we hip hop n'uburyo ukunda kwandika. Waba pana gute batanu nyine kereka bari mode school uko ushaka nyine uko nabishaka panga baraperi batanu wa mbere cyangwa kabiri, nyine njye nkakubwira abo nkunda kumva tu.
top 5 ngaho yimbwire twumve top 5 icyazo yo ngewe nkunda baraperi cyane bashobora byabo nkunda byarenguwe umubare nyine mbwira batanu bashobora kuza imbere nkuko wambwiye Jay Polly kubera ko inspiring mu madiskuru ubundi Jay Polly Bull Dogg Green P Pifla n'ubundi n'abagoti bose tu Riderman ubwo bamaze kuzura batanu wavuze Jay Polly Green P Bull Dogg Riderman na Green P ndi batanu iyo niyo bashyira abandi bashyira abantu bose mu Rwanda na top 5 njye nakora simva nta muntu nibagiye kereka nk'iyabarani ariko ku baraperi umbajije abaraperi nyine ntago ukuntu ubukunda abaraperi ari ibintu nyine wabara ngo batanu ngo bihite ufunga nyine tu nonese nk'ubu ubakoje umuraperi wa mbere mu Rwanda uyu munsi wavuga nde mu bijyanye n'ibigwise cyane abakora mu gukora nyine ubu wavuga ko ari ku mwanya wa mbere mu Rwanda muri hip hop uyu munsi uriho uriho ntabwo ndi kumva ikibazo neza ikibazo kiravuga ngo ubu aka kanya bakubwiye ngo niwe muraperi mu Rwanda nimero ya mbere wavuga uwe ziyo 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 trap nk'umuraperi njye numva wibihe byose yaba ari Jay Polly kabisa oya ibyo twabirangije wamuhaye bataru barangiye ahubwo ndi ubu uyu munsi hanyuma ziwo ku mwanya wa mbere ukabona ziwo akurikirwa n'abandi uyu munsi ibyo byo ntabwo turi bubijyemo kabisa kubera iki nyine ntabwo mani ntabwo buriya kumbaza ku bandi bahanzi ntabwo nyine ari ibintu ngemba nahita mvuga tu kubera iki abaraperi bagenzi bawe bakurikirana ntabwo wumva imiziki yabo ndayumva tu ndayumva imiziki y'abaraperi benshi ndayumva wumva nk'indirimbo za Bushali njyewe abaraperi bose ndabumva mani uri kumva kumbwira ibintu bya rap nkora rap kereka ahubwo umbwira ati wumva imiziki ya R&B ariko rap njye numva n'abaraperi mwe mutarumva n'umunsi wa rimwe baba birapira nyine gutya wenda atarabona bikeringa kuri ngoma gusa nzika ashobora kuba yaza hano agakora n'ibintu birenze kuri vasi ze wumva imiziki ya R&B R&B na Afrobeat ukunda ndi cyane mu bantu badakora hip hop ukunda cyane sinzi abari nka batatu bande batatu bararenga na batatu harimo Juno Kizigenza Juno Kizigenza Mike Kayura Mike Kayura ako nsaba gutekereza na Bruce Melody na Bruce Melody na ndi umuntu nyine nagukora rutonde nyine bite ningu ndirimba mu nda kumva z'abantu hari uwo ujya wumva ushaka kuzakorana na indirimba mutari mwakorana mu bahanzi bataririmba hip hop abwo mbona twajyana tu kuko gukora ingoma ntabwo bimenya nyine tushobora no kwikorana n'undi muntu wo mvuza navuze ruguru igakundwa kurusha abo navuze wumva mwa mwajyana ninde of course ni Juno Juno Kizigenza mwarimu akurase muraziranye ya ni umushuti kabisa kuki mutayikora ingoma nyereka ko nyine ntabwo turabijyamo urumva ntabwo nyine abanzi bose muzanye muhita mukora ingoma hari nk'igihe muba mwarabipanze ahubwo mushaka ko muzakora ikintu kinini nyine nk'abantu hanze babi bahuriye ahantu akavuga ati katubige noma tubanze dutegure utuntu twose tuzagira igihe tujye studio tunarikodinge nyine navuga ko ari ibintu biri kuri pending tu izina The Ben ntabwo ndyumvishemo kandi ari ikiganiro nigeze kumva uvuga The Ben cyane umufata nk'umuhanzi udasanzwe ushobora kugukunda cyane The Ben
umbajije ariko abo nkunda kumva nyine rajya bamu binuke kuko buriya numvaga ari buze mu ba mbere uri buvuge nta n'ahantu rambaje ni umuhanzi mwiza kandi mukuru w'umurejande w'ibihe byose mu rwanda ariko nyine na umbajije abantu batatu mani nago Okay. Nta muraperi uba wifuza kuzakorana nawe indirimbo mutari mwayikorana abakuru bose kabisa barumva nzagira igihe nyine twari dukora track kabisa zikaza zirenze ese wumvishe icyumba cy'amategeko ya for sure na album y'igisohoka ubu twe nibyo tuba turi kwiyumvira nk'uko muba muri kumva nk'ingoma za ba melodi muri rap iyo asohotse album nyine twe nizo hit tuba twifitiye turi kwiyumvira nyine nko ku munsi kabisa nka tondo njye nayumvise n'ubu nuko niriwe muri mutu activity ariko akenshi niriwe mu rugo nyine umuhanzi w'umuratesti gusohora album niba abantu bose bari kumva abantu bumva rap ngaho igikritike cyangwa uyanalize wayumvishe gute iri album ya Bull Dogg na Riderman icyumba cy'amategeko 100 iruzuye ibintu byose ni na album wumva ko bahaye umwanya noneho bakayiha noneho bakaba bari na deep muri art nyine ari ukuntu wenda urabona impamvu yabaye nziza cyane mani nyine buri wese yahaye undi nyine navuga ngo yamuhaye wese nyine amuhereza boro ya fresh uri kumva ntabwo bavuga ngo hari ingoma imwe ngo yakunzwe ingoma zose ziraryoshye vasi none ni vasi twari dukumbuye nyine kumva noneho mana bikirana nyine uba wumva nyine wo kumva uri nko kumva mu metre nyine wumva biryoshye byatse urimo kumva mu metre nka sentire no wari dani yakanga uri kuri blue yawe sentire ya blue nyine wumva biryoshye kubona nyine umuntu w'umugra kuri mwebwe ari kurapa nyine noneho akanakora ingoma nyine urumva aba meze nko kugutungura nkuko wamwumvaga kera tu all right Yes, turi kumwe na Zero Trap turacyafite byinshi byo kumubaza ariko uyu munsi irerekana no kwiharira ijambo bitanga ibibazo byinshi cyane mfite ibibazo byinshi cyane nigeze kubwira abantu kuri Instagram bansigira ibibazo bifuza ko nazakubaza nakiriye ibibazo byinshi byinshi birenga magana by'abantu barenga magana bashyizeho aka kanya tuvugana mfite ibibazo birenga za 80 live ibibazo birenga 80 sinzi ko nubwo wajya guhita wabisubiza nubwo mfite ibibazo birenga muri 100 gusa icyiza ni uko bimwe mu bibazo biba bijya gusa n'ibindi ni ukuvuga ushobora gusubiza kimwe ugasanga usubije nk'ibibazo 10 cyangwa 20 icyarimwe kandi ari ikibazo kimwe ndagira ngo tujye tubivangamo abagiye bohereza ibibazo noneho ugende ugerageza kubisubiza noneho tuganira ama story ariko nanone kuri Zero Trap mbibutse ko nawe turi kumwe umuraperi ukomeye cyane muri no minsi ukunzwe cyane bamwita Zero Trap niwe turimo turaganira hanyuma ngiye kujya ku bibazo bya Zero mwanditse nababwiye ko umuntu ufite ikibazo wese yagomba kucyohereza hano hari screen yanyu hari akazeru harimo akabazo nagomba kwandika gukanda ukoherezamo ikibazo cye cyose ushaka kumubaza ariko mugerageza gushyiramo ibibazo bitandukanye nanone ntimugumye mubaza ikintu kimwe kuko ndimo ndabona ibibazo byinshi bishingiye ku kintu kimwe reka tugerageze kubigarukaho twumve ibibazo byanyu mwagiye byinshi kweri sinzi ko ndimo birangize cyangwa se kubisoma byose aha twahere kuri Kigi Jizo 29 Zero Trap afite umukunzi wapi na rimwe wigeze ukundana n'umukobwa ugira umukopine mu buzima bwawe barahari wagize aba ariko kuva natangira kuririmba ntabwo byongeye tu ni ukuvuga uheruka kugira umukunzi nka ryari aho twakundanaga kabisa 2022 mu 2020 nibwo uheruka gukundana n'umukobwa nyine official couple
mbese ubwo mwapfuye iki hip hop? Oya ni kumwe kapo zirambirana nyine. Mbese first kiss yawe ni yaryari? Ni ryari bwa mbere wasomye umukobwa, byari ryari? Bro kandi ni kera shumi. Ni kera man. Aho yaburetse bro. Bashaka gukora content. Biraho nyine gusa amenye ko hari kera. Amakuru no kuryereza abakunzi bawe kubera abantu bashaka gukora content. Abantu bashaka gukora content bareke. Ntagiye parasite zitazabahura ariko. Ntagiye ikirondwe kitazabahura urabizi. Nk'icyo kibazo rero wagisubiza ari. Bakimbajije barabisubiza, hanyuma bajya bambwira ngo babitangiye biga no muri primaire impumirwa. Rero sinzi wenda niba ari uko wenda twe dukora rap nyine nk'ibyo bibazo nyine, iki kibazo kijyanye n'ibintu nk'ibyo nyine ntabwo wagisubiza imbere y'abantu kabisa. Wemera ko urukundo rubaho, umuhungu ashobora gukundana n'umukobwa? Ahubwo kimwe mu bintu nzi umuraperi yagukunze man nyine byagutungura byatari nyine bo nyine babiri iyo byatari babyegereza umutima kabisa. Hanyuma ukunda umukobwa umeze gute? Umukobwa ugukurura wakundana nawe kuri wowe, ni umukobwa ufite umeze gute, yaba fizikama cyangwa ndangagaciro ze? Ibyo nyine birahagije, ampa umwanya. Byacitse ngo aguhe umwanya njyewe nyine nk'umusto waba umpa umwanya nyine uhagije kuri we kuboro nyine bebe baba batari hamwe mu mutwe nyine afite ubuji bwinshi nyine bebe imana uguha umwanya njye nicyo niyo kinabonye nyine tu nshya ntabwo ujya ureba ubwiza mu maso uko ateye ngo si ibyo najya kwirirwa mbiburana. Ibyo ni ibintu noneho byo urumva by'ugomba kuba ubifite ariko nyine ariko iki ni nkunda kurirwa nyine n'abakobwa b'inzobe tu abakobwa b'inzobe yeze. Hanyuma uwitwa Queen Doran nawe yahise akubaza ngo ufite umukunzi, nibyo nakubwiye hari igihe usubiza ikibazo kimwe ugasubiza byinshi. Rugero Zerati zeho afite sheri ni njye ubwanjye boy from way again. Urabona ibi bibazo byose byabanije nibyo byibandagaho. Ufite imizigo ingahe? Habimana Pasi warakubaza ngo imizigo ufite ngo ni ingahe? Iri hanze cyangwa nyifite hano? Bisubize byose. Iri hanze niyo ufite itarasohoka? Undi izo bundi ubwo mperuka kubara indirimbo ziri hanze ni nk'ama oye barimo n'amakorabo ishobora kugera muri 30. Nimba 30 muri uracyabitsemo kuri cyano yanjye hariho 23 23 cyangwa 20 izo mbitse zo kandi ndibabari aba mbiza zo kiri indirimbo vene ari ninda ubwo hanze kwashyira album zingahe cyangwa ama EP? Na album imwe yitwa Fani 100 hari n'andi masingo na nkunda gusohora singo sometime nyine nizo zituma abagurya ariko album yo ni Fani 100. Okay. Ishte ati se waduha. Okay. Wari kuvuga nari nyiri kukubwira nyine ngo album ufite nimwe bitaba Fani 100 shout out kumu producer twayikoranye ari tuyikora nyine niyo producer nyine wayikozeho bita Babli kabisa ahantu ari. Yes. Reka twirukanke kugira ngo dushobore kuza gusubiza ibibazo byinshi. Ishiteri ese waduha indi diss track my G? Uyu warifuza ko ubaye ngo indi diss track? Buriya kubera ko ikintu nyine ugikoze ukabona ntibigenze neza ntago aba ari ibintu nyine wasubiramo tu ntabwo nyine njye nakunze how it's going nyine nyuma yuko nyine ibintu by'amadisi tubigiyemo nyine njye kabisa nta bindi bintu by'amadisi muzongera kunyumvaho.
Kesh 250 ni iki wavuga kuri album icyumba cy'amategeko wabivuzeho twayiganiriyeho Shumbusho Roger Holix umushyira ku mwanya akangaye muri rap. Next question man. Kubera na ushaka kumu na hari n'uwitwa Basaje n'abayobozi ngo Holix uramwemera. Holix. Bro, next question, man. Next question, guys. Network is igenda. Hanyuma uwitwa Kelwis iriya ndirimbo niwe wayisubije kuri YouTube. Nimba iwe wayisubije cyawo. Yishuwa kwa ya nagarote. Ariko umva hari nje nasibye indirimbo kuri YouTube bita sinabyaye. Nkaba nsaba ahubwo n'abantu wese wayisubijeho wese ko yayikuraho kuko ubu ni wenyine ushobora gukurikiranwa n'amategeko kuko nge already narayisibye. Nimba nta kibazo waduhamo gatoya kuri iki kibazo kinaviriho rimwe, ibintu bibazo byose bibuze biza kuri nosaga tubikurireho rimwe kuko ndabizi birimo byinshi bivuga kuri nosaga yawe na nidi ya distract ya sinabyaye. Urumva byabyageze mu nzego z'ubutegetsi z'ubuyobozi cyatangiye gute? Ese ubundi kibazo cyaje gute kugera naho bigera mu nzego z'ubutegetsi kugera naho uko mbasha kubasubiza nago ntabwo iyo nshakunyuramo cyane byageze mu nzego z'ubuyobozi ko byari nyine ntabwo byari bimeze neza of course ariko umva hanyuma hari option ebyiri gusa njyewe na iyo nahisemo ari gusiba indirimbo ubwo ibindi nyine urumva bro reka sinzina nabijyamo cyane man kuko nyine ikintu kimwe ntago byarangiye neza ibintu nyine by'amadis muri hip hop navuga ko nyine nk'indirimbo imeze nka kuriya ntago numva ko nyine hari indi zongera kuboka ndimo ndashaka turebe nimba hari ubutumwa cyangwa isomo se waha urundi rubyiruko kuko ziyo umuraperi w'imboni y'abandi benshi ubu none tubyemere sibyo hari urubyiruko rwinshi nawe urimo gukureba nkuko wakomeje guha icyubahiro cya sindabo abaraperi bakubanjirije urumva mu myaka umwe ibiri itatu ine itanu iri imbere hari abandi baraperi nzabantu nshobora kuba ndimo ndahostinga muri ari studio nayo mu myaka ine itanu iri imbere nabo bazaba bambwira bati twazamukiye kuri Ziwa Trap urumva message irimo aho hagati kuri ino saga yo kuri ino beef nivuga sinjonya gukora indirimbo ziri kuri zimeze kuriya urabaha ubutumwa bumeze gute cyangwa urababwira ati ni kubera iyihe mpamvu bakakwiye kumera nk'uko urimo urashaka kumera ubabwira uti aya ndirimbo zimeze kuriya tuzireke urabaye iyihe mpamvu urabaha ubuhe butumwa. Ikintu kimwe navuga ntabwo disa ari indirimbo uvuka kuzakora tu ikumva n'umuzima usanzwe nyine iyo umuntu mutumvikana cyangwa mukagirana ibibazo hari uburyo mushaka kwisanga muri no muri ubwo buyobozi ariko ntago ari ibyo bintu nyine mwa mwarahuye aricyo kintu nyine mujemo tu sibyo akari ibintu biva muri sosiyete ko umuntu umwe ashobora kutumvikana n'undi bikaba byagera ku rwego rubi uri kumva ariko nyine indirimbo nka ziriya ntago ubundi zikwiye nyine gusohoka muri sosiyete abantu batandukanye ahubwo ikintu kimwe kibaho ni uko biba byabereye kuri pibulike nyine buriya muntu ushobora guserera n'umuntu mu kabari ntihagire bikarangiriraho ariko nyine impamvu bitagomba ni uko ingoma nyine isose yumva n'abantu batandukanye abo yarebaga n'abitarebaga kandi iyo ijemo ikibazo nyine uba ushobora kuba wafungwa uri kumva nyine iyo kariyeri nabo bari kukubwira ko nyine urenze ugasanga nyine imbere y'amategeko nta muntu uzaza kukuburanira mu rubanza abantu bose bakubwira ngo kora indi ngo nyine abantu bagusaza mu mutwe ngo umusubize ngo noneho wite nyine ibyo bintu byose uri kumva yuruva ikintu kigutera pressure ni uburyo abantu baba bari gufata ibyo bintu nyine iyo umuntu akudisinze pressure y'abafana niyo igira niyo navuga ituma uvuga ati nyine ukumva nawe uzamusubiza waba yakuvuzeho ibintu bibi ukumva kubyihanganira nyine ntabwo bishoboka saba nawe ubyehe none uvuga ibirenze ibyo yavuze
kandi ni ikintu utabwira umuntu ngo nyine ngo abe yakoreye disi ngo nyine birangirire aho nyine uko muba mukibyumva tu gusa nyine indirimbo zimeze kuri yo zo ntabwo ari indirimbo nifuza ko zakongera kuza muri sosiyete tu yes kuko imiziki myiza irahari kandi n'intambara zibaho n'ibihugu birarwana sibyo navuga ko na imiziki myindi myiza irahari kuko ngiye nkora ingoma any kind ya content nyine nge nandika ingoma tu ntabwo ari uko ndi dope mu bitutsi kuko ntabwo nta nubwo njye buriya ngo ndakuvuga nyine ibintu nk'ibyo mu buzima busanzwe ariko ikintu nzi cyo buri topic wanjyana ku ndirimbo ya sida nyine nawe nandika uko bavuga si umuntu yigeze kuyirwaraho nyine navuga ko ikintu kijyanye no kwandika nyine tu ndabizi ko gishoboye kabisa any content ariko navuga ko indirimbo zimeze kuriya zo kabisa ntazo nkeneye muri life ko zongera kugaruka tukavuga se ko tuzababona umunsi umwe mwakoranye nk'indirimbo yaba wowe yaba abahanzi bo muri Kavu Music abahanzi bo muri Trapish tukazongera kubona hari ubumwe cyangwa se mwahuriye nko mu gitaramo muri kumwe ubona ibyo bintu bizashoboka ubu ngubu igisubizo nakubwira ni wapi kuko nta muntu umenyesha nyine hazaza tu ubu tuvugana ni wapi ariko ntamenye uko ejo hafi kabisa kubera ko se kandi ikibazo kikureba wowe mu gitondo nk'ubu Horix abyutse akavuga ati my bro I know nagize gutya ibyo nijye urimo urabyivugira ntabwo ariko Horix urimo urabivuga ariko dufate Horix araje arakubwira ati bro ndabizi nagize gutya nagutya twagiranye gutya ariko uri umuraperi nemera ndifuza gukorana ingoma nawe wabyemera ubu ni no wahita umubwira no urikumva iyo abantu mwagiranye ibibazo bikava mu muziki bikaba byagira ahandi hantu nyine hashobora no kuba hakica n'ibyo muri gukora nyine njye numva ikintu kiba fresh ari space tu ndetse ntabwo wizerera mu bumwe n'ubwiyunge nyine ikibazo ibyo ntabwo ari ibintu biba aka kanya kuko twese tuba navuga ko tuba niba nabyita ngo twari tugifite nk'umujinya ntabwo nyine ari ibintu njye najya guhamya aka kanya kabisa ni ibintu nyine ubwiyunge ni ibintu bibaho ntabwo nkeka ko bitewe ako kanya uwakoreye ikosa n'undi bose muri iyo moment nyine tu nkeka ko hacamo time umuntu akabanza akabiprocessinga nyine ariko muhuriye ahantu mwasuhuzanya mwaganira mbona nakubwiye ko ntajye n'ibintu bitaraba mbega ntabwo isi reagisiyo izabaho reka ubwo abafana ntabwo tujya duhuza arimo nabo ntarabona gutya amaso ku maso ni ukuvuga hari igihe aba ari hip hop ari mu mirongo ariko mutanaziranye mutarabona nawe ambo ni ukuvuga Kevin nta hantu murahurira n'umunsi n'umwe ya we twarahuye kumva twarahuye ariko nawe duhura bwari bwa mbere nyine tu ariko bya navuga ko nyine nta kibazo cyari gihari tu ikibazo kimwe cyabaye muri nyine bafunguye Trapish nibwo nyine byatangiye ku nibwo nyine nura mu petiyaje nyine nibavuga ko ari bw'ibibazo byavutse nyine before yawe nyine buri wese yakundaga product z'undi na kuvuga uriya bwa mbere na Kevin mwaraganiriye murasuhuzanya buri wese aha compliment undi noneho kubera ko twese twakoraga music ya drill nawe tunabikora neza buri wese arishimiye kuba yahura n'undi ko ariko nyine uwo muvugana chat nyine mutarahura tu kuva ibyo byatangira wowe na Kevin chat yarahagaze nta n'ubwo mu mukina wapi iyo muri kudisingana nta z'umwavugana gutya buri wese nyine abari muze ikintu uba ureba ni ibintu umwe yakuvuze n'undi byakuvuze nyine nta kintu nko muvuga ntabwo ushobora kumucatinga umubwira ati bro biriya bintu wavuze muri bwebwe ntabwo biri seriye ntuzabyongere ahubwo bimusubiza mu yindi verse ntabwo na muri rap ntabwo umuntu urumva kereka yanyandikiye ari amagambo muri message ntibwo namubaza kuri telefone nyine ntabwo bavuze ngo ngiye kumubaza muri kandi yabishyize yabikubwira repubulika ntabwo nyine bishoboka
neza dufata urugero isanga ivuye ya Horix cyangwa na Ishkevin haje undi muraperi witwa Ali Soudy arakudisinza ku se flow hari arakurangije byagenda gute wategitama karikubita cyangwa eh umuntu gukubita urushyi uzandeka umpana irindi itama nkubita ntabwo ari ibintu nyine nabonye birangira neza ku buryo kuko ntabwo umuntu niyo mwatangira muri gukubitana ingumi gusa hari aho bigera umwe akabundi n'undi akongera agashyiramo ubugome nyine ni uvuga ngo ibyo bintu uri kwita ngo umuntu akudisinze akantu gato ni ibintu nyine wowe bigiyemo ushobora gushiduka warengeye cyangwa akarengera ni ibintu kuko ku muhanda tuzi ko nta mikino ihaba ubwo ikamba ry'ubwami bwo ku muhanda ntibazarikwambura njyewe ikamba ba muri rapure ga hari ibintu byinshi biba bigize kugira ubu uri gote uri kumva ngabwira ibintu byatumye ziwa trap aba gote ntabwo disi yakugira umuraperi urenze bro ibyo biza nk'ibintu byabaye muri generasiyo y'igihe mwakoze muziki hari icyo bita urukundo rwa kwita ushobora no kubura parike abantu batakwiyumvamo urikumva akaba ikintu bita flow uburyo wandika uburyo ushobora kuririmba ubuzima bw'umuntu nyine akumva aragukunze atarakubona urikumva uburyo umuntu w'umukire n'umukene ashobora kumva indirimbo yawe bose bakayikunda kandi iri kuvuga ubuzima bw'abantu babiri urikumva ni ibintu navuga ngo hip hop yo ni ibintu ugenda wubaka tu ntabwo zonge bankunzu hari umwanya byatwaye nyine bigenda bikura kugeza n'ubu ngubu nyine tu navuga ko nyine ntabwo disi kuba wayikora nesu ba pifra uko batagumye kurwana ntabwo ngubu nyine bari fresh ntabwo nyine mukeneye kurwana kugira ngo mube mwakundwa cyane nyine tu nyine bibaho nka accident ariko ntabwo ari ibintu muba mugiye kumenyereza abantu ngo ari byo mubaho kuko muba mufite ibintu byinshi mwaririmbaho kabisa reka ngaruka ku bibazo uwitwa Tata Balkis ati zo ndagukunda wazaretse tugahuza yitwa Teta waba none wa mu girlfriend agiye kuboneka ese wamugaye nk'umukobwa wifuza kukubona no kugira ngo wenda gukunda dore ko nta n'umu girlfriend ufite w'inzobe bavuga ko ukunda abakobwa b'inzobe kugira ngo akubone byamusabye kandi ntabwo ari ikibazo njye nakubwiye nyine guhuzanjye ariko mani you never know ko hari n'abakobwa b'ama black twagiye kabisa tumenyana kabisa mwagiye mubirangiza Teta arakubona ate Teta arakubona ate yigerageza urumva ntabwo njye ndi kureba uko abo bantu bari kwandika ntabwo nabibona nyine yambwira ukuntu umukobwa ugukunda yakubona kugira ngo arebe niba amahirwe yacamo uri umusore mwiza ugezweho nibaza ko ufite n'amafaranga ufite karita abakobwa nibaza ko bakunda mbo ntiyavuga ko nyine urabona kuri ikibazo kibamo ku bakobwa we muhura hari ibintu agutagetingaho cyangwa yumva ashaka tu ariko nawe uba ufite ibyo ushaka umushakaho nubwo ushaka umuntu wo gukunda si umuntu wese waza muri demo mwahita mukunda nyine ushaka wo gukunda ariko akavuga ati kugira ngo dukundane nawe ugomba kuba ufite ibi nyine navuga ko ni ukumenyana ni ukwandikirana uri kumva maybe hari igihe muhura nyine ukabona aratandukanye ariko kuri chat bwo ntabwo wamenya ngo umuntu muri kuvugana ibintu nibyo mubijyemo utuye ahagana he njye ndibereye i Nyamirambo muri karitsiye Rwarutabura Rwarutabura ubwo Teta ngo haya agatoki uzahere ruguru ukimanuka za Nyamirambo uzahere hano bita hari akantu k'ikorosi kazamuka ubaririza abagatoki bazagutugira Rwarutabura uzahava uhamenye ko wazigiba ibindi bizakwishyura ko uzaza kunshima hanyuma witwa hano yitwa nde yitwa Tonto Moses Official ntago anoga ni ryari ntago anoga ni ryari street goat ntawe ni modoka ntago ni next album ni indirimbo ni album uzashyira hano ni haga ni indi zina ry'indirimbo hagara album yitwa ntago anoga izajya hanze ryari album maybe akaba yarasohotse ahubwo nuko hari nyine ibintu by'umwuka mubi then
ntabwo waba uri muri disi busohoye na rubumu bajya bamenya ukuntu dusohora proje ntabwo nyine niba nasohoye rwamago gukomba ukayikunda ntabwo next week nahita nsohora indi ngoma nyine ndayireka kugira muyumve ariko indirimbo ziba zihari navuga ko ikiri kuyitinza albumu nyine uba ugomba gusohoka ifite intege kugira izikora ibyayo ku muhanda nyine tu ariko iyi ndirimbo nziza muzazumva igihe kinini navuga ko iri muri albumu nyine ziri kuntwara umwanya munini muri albumu zose nakoze Ok. Yes. Hanyuma kuko ibibazo ari byinshi ziho ngiye gusaba ujye usubiza direct ugwa ku ntego kugira ngo dusubize byinshi bishoboka kuko ni byinshi kwe ni byinshi sinzi ko twabirangiza kandi ndabona iminota irimo irihuta dusigaranye iminota 38 gusa kandi ibibazo biracyari byinshi Yes. Hanyuma uwitwa Jesse Modo ese ziho wamenye ibyaraye bibaye se sinzi nimba kumbwira ibyabereye muri Congo cyangwa muri Amerika hanyuma uwitwa Much Love Clement wengi sinzi uwitwa Steven Chuti ziwo beef yawe na Trapish yatangiye gute tuviri mu zinyo ngo twabivuzeho hanyuma Pazo ati muwe muhanzi wo muri UK wemera Central C no bita Clavish na names ako names Kwizera Ismail legend yes Kwizera Ismail ati legend kuri wowe muri rap Rwanda ninde ya ngira ngo Jean Paul wavuze nimba nta cyanyutse nyuma yaho Fally ati ziwa trap umubaza ikintu byasaba kugira ngo biyunge na Ish byagusaba iki kugira ngo ushobore kwiyunga na Ish Kevin bo nabwiye man mudu bunyirimo ntaga nyina ari ibintu ndabwiye mu tirangi niyo mudu irangiye wumva ari iki cyawe usaba kugira ngo we na Ish Kevin ngongere kuba inshuti ushobora guhura mu gacatinga ntabwo rero natekereza aka kanya ngo mite mvuga nyine gutya okay hanyuma uwitwa Danny Mac zeho navuga ijambo rimwe kuri RIB Rwanda Rwanda Investigation Bureau ni iki yavuga kuri uru rwego rwa leta RIB uyivuga iki wayivuga iki mbo nta icyo navuga kimwe nuko ni urwego nyine rwaje rukenewe tu kuko ukuntu bakora urumva hari igihe wenda tuba turi mu bintu nyine tuda nyine utaragira nk'igihe ngo urebe nyine abo bantu akazi bakora uburyo bagakurikirana n'icyo bamaze muri sosiyete gusa bo navuga ko ari urwego rwikemura ibintu byinshi nyine hano mu Rwanda kandi ukabishyira ku murongo ndetse n'abantu nyine bakamenya uburyo bitwara tu kandi byakozwe kuri tepu nyine tu urabona kera abagabo polisi gusa ukabuzi ko nyine ariho bujyana ikibazo ariko bigatumye ibibazo biba muri sosiyete kuko nari byinshi nyine hari n'ibitagira ariko yo nyine ifite buri kintu cyose gikorerwa mu Rwanda kiba gifite uburyo nyine kigomba gukorwamo n'amategeko abihana n'imyanzuro abantu bagomba gukurikiza navuga ko nyine ikintu kimaze muri sosiyete kinini ubungubu nyine abantu bose bafite umurongo ngenderwaho nabo batagomba kurenganya ni urwego wemera uburyo bakemuye ikibazo cyawe ikino cya beef ubona nta burenganzira wabujijwe nake bo umva bakurikije amategeko uko bagikemuye ntabwo hajemo ibintu wenda byo kugira nyine tu urabona nyine n'icyo amategeko amaze ntabwo nyine yo bo abari nko ku muntu nyine yahutiraho nyine tu cyangwa nk'umucama oya bo barebye icyo amategeko oya urabona nka kuno umuntu umukoshereje ashobora guhita gukubita akakurangiza ariko bo bakurikize babanje nyine iyo wakoze icyaha bo bareba aho sosi icyo kintu nyine bakakiva imuzi nyine kandi bakanagikemura ku rwego nyine biba feya kandi nyine bikaba ari n'ibintu mbona nzi ko nawe gusobanurira gusa icyo bamenya cyo ni urwego ruhari kandi rwiza kandi rukora kandi rukorera ikintu cya mbere RIB ubundi rengera ni urwego rukorera ku gihe okay yes hanyuma uwitwa Otio ati ziyo trap yapfuye ikina Horix na Kevin sinzi ijambo ko cyakwi nabaza ko yabiganiriyeho cyacyana ikibazo cyanjye umuntu ashaka umupira yabona gute umuntu ashaka umupira ubanza wenda wa Vitsi Nyamirambo cyatsi wa Kavu iyo imwe ifite ku isoko towa ari Nyamirambo
ano kwa mutwe ariko turashaka twara shiftinze now turi gukorera ama delivery nyine ba gaming cafe store kuri Instagram birizewe ikugeraho ariko sun turashaka kopeninga nyine ahandi hantu hanini nyine kuba aho twakoraga ni hari hatoya ntago ubu ngubu nyine dushaka ko byigira hejuru nyine ubu ni kuri delivery cafe Instagram yitwa gute abantu badusaba sorry Instagram yitwa gute Cave Store nkuko ira Cave ya music Cave Store Cave Store ukire at n'abantu bashaka imitako bagiye ndabona ukire at cyase Cave Store mu kuri Instagram bashaka imitako cyase bashaka imipira ya Cave cyase ya Zero Trap visit Nyamirambo n'iyindi Antoine Grey B at Zero Trap yego ni uwa mbere ariko se ninde muraperi wa mbere yuba Tiri n'ubundi ni oya ubwo kubaha ni ukuvuga gute nibaza nk'aho ari umuraperi gute uyu nanjye kabisa twajya imitsi nuba umwe kumuba kubera ari muri legende kumuba muri rusange akenshi muri showbiz bro iyo umuntu abaje ikibazo nk'icyo ngicyo aba ashaka nko kumva nk'umuntu w'ukunda umuntu wemera imiziki ye se mbega umuntu uhara respect uvuga uti muraperi nanjye ashobora kuza naca bugufi navuga kabisa nkanjye nemera Kendrick Lamar ntabwo urugero nemera Kendrick Lamar ku buryo udashobora kumva actually ku isi yose muba yaba abaririmba bisanzwe yaba abagira gute Kendrick Lamar is my number one artist niwe muntu nshobora gufata miliyoni eshanu esheshatu zirindwi nje kureba ntazitanga kugira ngo nshobore kujya kumureba kandi byambayeho ayo mafaranga narayakoresheje nza kureba Kendrick Lamar kugira ngo umve revo mufataho nakoresheje amafaranga arenga miliyoni zirindwi kugira ngo nshobore kumureba bo navuga nuko atakiriho ni Jay Steele n'ubundi Jay Jane ni umuntu ushobora gushora imitungo yawe kugira ngo ushobore kureba igitaramo cye live umubone nagiye nanabijyamo kenshi njye nagiye muri iragumaguma batera amabuye warari mu bateye amabuye no urumva twaraje wari ukiri umu peti nawe amaraga muti bashobora kuba yaragutayuka mu bateye amabuye Tom Close ndagusabira imbabazi Tom uvugisha ukuri ndagusabira imbabazi ndahita mpamagara Tom ubwe ntizomubabare yari akiri umwana oya reka mbanze mbibabwire yari urumva cyaje ntabwo hari huzuye no mu muhanda huzuye mu muhanda wa muhanda w'inyuma sita ariko byabyaye muri parking nyine aba umuntu utera arashobora kureba yahagararaga mu muhanda ariko ukajya ubona ntabwo uri kubona abantu nono ari n'ukuntu abazamutse nyine nta kintu uri kubona tujya kwicara urumva guma guma yacyaga live kuri televiziyo nyine abantu bose barayirebaga twese tujya mu kabari kari kari hirya niho twicaye turi kunywa soda nyine twayirebeye nyine kuri TV tu gusa nyine biri kuba twahise tubyumva ko bari bari gusakuza kuri stade nyine urumva bari bari kubyigana habaga hari abantu muri guma guma bashaka kugukanda umwuka ugahera hari nyine umupeti nyine ntago navuga ntago narumvaga iwe wa ariteri yuza kura aho hafi ari kuri TV ndi kureba tujya tujya aho muri ako kabare niho nabirebeye nyine kugira ngo mbone abahanzi nyine kuko kuri TV baba bamuzumize basubiza inyuma ntawe wacishije hejuru y'urukuta rikagenda ntawe wacishije hejuru y'urukuta y'urupango rikageramo imbere urumva ari mu kabari wari gukura hibuye nyine ariko iyo haba wari kuri tera to cyambwira kugusabira imbabazi n'icyifuzo n'icyifuzo urabizi imana iragiharira nagusabira imbabazi Tom Close nyine ibyo ngibyo twabibonye bibaye ariko ntago utakibabaye ubwose nyine urumva umuraperi yadatwaye shampiyona nk'iriya birababaza nyine umeze nk'umuntu watashye nyine watsinzwe kandi wumva bizagaruka hashize igihe nyine wumva mutazabyihanganira Frankline ati shya mubwira ukuntu tumufana bya danje ubundi bahishe kefini ku ruhande umuti I love you big boy amerange yanditse ibintu byinshi cyane hari ariko birimo imitima n'ibiki hanyuma Rio Cheza hari ibintu Olix yaririmbye by'ingenga byamugeza Jerry kuki atamujyanye muri bibu kandi nawe baramureze sinibaza ko ari wowe sinzi wigeze utekereza kubarega nawe muri ribu cyangwa nibo bakureze muri ribu ahubwo
ikintu kimwe cyabayemo nuko bagize urumva bakubaza uko nyine ikintu cyabiteye ni Se kumva. ribu ubundi ikibazo yagikuye ubundi byahindutse ikirego gute? Ko nibaza ko ribu itegereza umuntu akaba ikirego. Ntabwo byo nabimenyeshejwe nyine njye barambwiye nzaze kwitaba ubwo urumva na telefone yari gusona cyane mbanza kutamenya umuntu uri kumpamagara mbonye message mbitaba mpita kumuhamagara direct nyine ndamubwira ahita ambwira ati nyine ejo saa yine uzagere kuri RIB ku cyicaro nyine ndazinduka njyayo ya nuko byagenze. Okay. Ntabwo wigeze utekereza kurega urundi ruhande se? Kuko hari nk'indirimbo nigeze kumva mu ma interview avuga ko nawe bakwibasiye baragututse bitari byiza ari nabyo byaratumye utekereza kuba dissinga back. Ntabwo watekereje kubabaza uti njyewe uko ari side yanjye ariko indi side bimeze bite? Urumva indirimbo yanjye niyo yari yabaye ikibazo. Yawe. Izindi bo bavugaga ko batarazumva ndi buze no kuzibereka bakumva ibyo ari byo. Hanyuma navuga ko ntabwo nyine ntabwo njye mba numva nyine urumva ibi twakoraga ntabwo byari ibintu nyine byagombaga kugera kuri runo rwego nyine rwo kujya mu bintu bya by'ubuyobozi Okay. nyine tuvuge ko twarengereye ariko njye ntabwo nta mutima nyine numvaga urumva ntabwo ibintu by'umuhanzi ntabwo no muri leta ntabwo bigenda fresh nyine nko kuvuga ngo ugiye kurega umuntu nyine ntabwo njye numvaga kubakora bajyeho byaba ari ibintu navuga ngo bigize nyine ngo nibwo ndaba mbishyuye nyine ngo ibintu bankoreye. Okay. Yes. Hanyuma uwitwa Kwizera ati kubera iki RIB yamusabye gusiba indirimbo akabyemera kandi we yarumvaga nta cyaha yakoze ariko sinibaza ko ibyo yigeze Oya, abivuga. uvuga ngo ni icyaha gutukanira mu ruhame ahubwo abantu ntabwo bazi what's going on bikumva njyewe nari nakoze icyaha cyo gutukanira mu ruhame hifashishijwe imbuga nkoranyambaga niko itegeko rivuga. So rero hariho gusiba ebyiri nyine nibyo ndi kubabwira ndi kumva ni ibintu bibera behind ntabwo ari ngombwa ko bizaba Bivugirwa hano byose, yes. gusa icyo Hanyuma nakoze ni icyaha nyine ntabwo ntago ari ukuvuga ngo nakosa nari mfite njye nari mfite ikosa. Okay. Kibugumar agira icyo atubwira ku ndirimbo ye, sinabye niba izagaruka kuri social media, ngira ngo twabigarutseho cyane. Olivis Trainer indirimbo yasibwe kuri YouTube kubera iki byagizweho uruhare nande, ibitwa nibyo tumaze kuganiraho, 0250 ati ndabaza ikibazo kimwe gusa, sinabye ni intego yari ifite mumbarize, ibi nibyo twagiye tuganira. Cyuzuzo ati ni umufana wa Holix, ibi nawe Holix yamutubwiyeho RPD, Kongs Kumong please ansigire namba ye nk'umufana we guturuka Zamari mu buryo bya Trap kandi ntabikoze. Hanyuma Much Love Clementine se bro ko Semana yafunze umutwe yibagirwa iki? Ijambo ashyizemo ntasoma David Kwizera nyuma y'iriya track uradutamo indi ryari se mwana. Nyuma y'iriya track yaje gusibwa hari iyindi uri buduhe vuba? Mfite izindi ndirimbo zisanzwe nagombaga nyine n'ubundi gukurikiza ziriya za Rwamakombe afite izindi zigomba guhita zisohoka ariko navuga ko irahari kandi ishobora guhita isohoka vuba ariko na urumva cyangwa ibintu by'amavideo shoot n'ibintu nk'ibyo ngibyo nyine ariko Okay. nayo n'ingoma nziza nyine nzi ko bazakunda bazayikunda kabisa. Donne comédienne Zio Trap nashaka kukubaza album yawe izasohoka ryari iki twakigarutseho hanyuma Maris Maz Renault ese dukurikije movement sinabyaye yagaragaje itarasibwa ubu niki yasaba abarapa bagenzi be kinibaza ko ari ikibazo nacyo nakikubaza ukurikije Ubundi ikintu reka nikubaze mu bundi buryo reka nikubaze mu bundi buryo kuko igisubizo ushobora gutanga kuri iki kijya kumera nk'icyo nigeze kukubaza isomo ririmo waha abandi baraperi n'ibiki byose ahubwo nikubaze iyo urebye ino saga yose ya sinabyaye niki ubona hari ingaruka nziza byagize kuri hip hop cyangwa se ubona hari ingaruka mbi byagize kuri hip hop muri rusange bikumva
ingaruka yagize n'ingaruka mbi ntabwo ari nziza. Ibindi navuga atari wowe ubivuze, ari njye ubivuze, atari wowe ubivuze. Nuko nanone byongereye awareness injyana hip hop nyarwanda. Bifite ukuntu nanone. Nuba byaje bifite, urumva byatangiye ari ibintu bito bito nyine, bigenda bikura bigeraho nyine kuririmba ibintu bimeze nka kuriya. Ariko nyine hip hop nyine navuga ngo abantu bo hano bwari abantu bumva rap gusa, abantu batanazi ibintu nyine bya disi nyine abenshi bo bumva ko noneho bitari nabo ngo bumva ko nyine ibyo bintu bumva bitagomba no kuba indirimbo nyine, ariko amakimbirane kuri rap nyine ajya abaho nk'inama rero nabwira abaraperi muri rusange tu ni uko nyine ntabwo inzira nziza burambona ari uko ushobora kwataka nyine umuraperi mugenzi wawe kumubaraperi, ariko nibyo ndi kuvuga kugira wenda ube wagira nyine ngo wavugwa cyangwa utuma abantu baguha umwanya nyine batangire nyine, biba byiza wegereye umuntu mugakorana kuruta uko nyine wajya kumwibasira uri kumva uko nyine. Ntabwo umuraperi ari umuntu nyine ukuntu baba bameze, ntabwo ari umuntu uba wabwira nyine ikintu kibi nyine, ntabwo wenyine uwo mutima bawugira abaraperi benshi. Numva nyine icyiza ari ugukorana n'umuntu kuruta uko mwaserera tu. Yes, ngira ngo nibyo nabivuze mu ngaruka nziza, nibaza ko na hip hop muri rusange byagize nta kintu kitagira ingaruka mbi n'ingaruka nziza, nubwo cyaba ari kibi mu buryo ariko budakwiriye nyine, as you said, kuri wowe nta kintu cyiza ubibonamo, ariko icyiza kirima ni uko nanone byongeye awareness mu bakunzi ba hip hop nyarwanda. Actually byanatumye njye ku giti cyanjye mfata umwanya wo kumva Holix, kuko urumva nabaye obligé yo kujya kumva uyu muntu wundi kumwumva kurusha, kuko hariyo nari nigeze kumva musubizanya actually bwa mbere, hari indirimbo wigeze gukora nawe musubizanya, ariko iyo zitarimo nyine ibintu bigabije cyane, harimo imirongo izimije ukuntu, nigeze no kuzipostinga kuri Instagram yanjye kuko nari nazikunze ukuntu zimeze, ariko iyi ngiyi yatumye noneho mfata umwanya uhagije wo kujya kumwumva. So urumva n'izindi ngaruka nziza zituma tudekuvura n'ayo matara yandi. Mu by'ukuri nawe ni umuraperi mwiza kuri side yanjye, ntabwo ari kuri side ya kavucya yawe uko umwe mufata. Actually njye nabonye muri abaraperi mwiza mwese, I think it can help yo gutera imbere kwa hip hop muri new generation y'aka kanya tuvugana. Yari abaraperi beza mwese mu buryo, ariko ubwo ni mu buryo bwacu, twe turebera inyuma mu buryo bwanyu mufite uko mubifata muri hip hop, mu muco wanyu wa hip hop. Ariko muri rusange nk'abanyamakuru twanariza, for me guys, all of you muri very talented artists, kandi nibaza ko as you said aho kugira ngo mu mwatakane aho muhagakwiye kuba mufatanye bwafasha na hip hop nyarwanda kuzamuka, kuko twe tuba turebera mu nyungu z'uruganda muri rusange, yaba urwa hip hop yaba urwa umuziki muri rusange. Yes, ariko urumva mu ngaruka nziza wa urumva iyo influence nange wampaye wanshyizeho influence, yari n'abandi benshi navumvuye bo muri Kavu Music, actually nari nzi ko ari abaraperi beza, ni amazina nari mbonye bwa mbere, ariko bitwa gute nakunze hamwe mufitanye indirimbo ntibagiye ukuntu yibye ni Daka Chaka aha afite n'irindi zina ritari Chaka gusa mu basowe wose harimo uwo bita Majagu Chaka na Bodak ni Chaka ubwo ni Chaka Bodak yo ndamuzi yahoze muri Byina Trap uko nzi ko ziko batandukanye ubwo wundi aba ari Chaka ndumva ari Chaka mushari nawe nakunze uburyo arapa kabisa wow ndavuga actually hari new Chaka Fela I think something like that so ni ukuvuga icyo navumbuye nyine yisaga yamfashe yatumye nongera kwinjira deep, urumva nakunda kumva indirimbo zawe, nkumva indirimbo za Ishi Kevin, nkumva Bushari, nkumva bariya ba Kenny Shot, ba Breeze the First, mbega aba bandi basa nk'abantu bamaze kwi-establishing, ariko ntubone time nanone yo kwinjira mu bandi basa nk'abarimo kuzamukiramo inyuma yabo. So urumva nibaza ko biri mu bintu byamfashije. Yes, reka twirukanke sinzi ko ibibazo byose turibuze kubirangiza. Hey bro, ni byinshi kwe. Cyuzuza ati urabizi kabisa, hanyuma ati yasaba
kurekera gukora disi nk'akazi ese ntibyatuma hip hop isa nkigenda isubira inyuma, ariko yabisobanuye birambuye ko disi atari zo zatuma hip hop itera imbere. James, ni iki wizera ko abumva bakuramo abakumva bakura mu muziki wawe? Ni gute umuziki wawe wahindutse uko imyaka yagiye ihita, kandi ni iki wita inyigisho? Ni izihe nama wagira abifuza gucuranga batangiye urugendo rwabo? James afite ibibazo byinshi, ariko ndagira ngo birezime mu masegonda atanu icyo ibyo bibazo bye byose. Numvise ari kirekire ukuntu. Ni nk'iyo nyigisho wumva abantu bagakwiye gukura mu muziki wawe? Nanjye abantu bumvire zimwe mu kibazo kimwe. Uri kumva mbanze nkorekitinga ikintu gito. Abantu bamenye umuziki wacu kubera ino ntambara, ino amatiku yabaye mu muziki. Ntabwo ari umuziki dukora nyine, ntabwo ari iby'abantu badukundiye. Twe tuba dusanzwe dufite indirimbo zindi zisanzwe. Ikintu kimwe, hip hop ni umuziki wigisha ubuzima. Ushobora kuyumva uri mu buzima bugoranye, ariko ugatuma nyine ugapushinga nyine ukazagira ikintu ugeraho. Ni umuziki uvuga agahinda k'abandi bantu, abandi batareba batajya baha amaso kumva. Ubwo ndi kuvuga ibyo mu muziki ngewe nkora. Ikindi muziki wanjye ikintu kirimo nyine, nkunda kuba navugira rubanda tu nyine, abantu bakamenya nyine ubundi buzima batabazi tu. Uwitwa Judas PNG Brotherman, turashaka kumenya on which level ushaka kugeza hip hop yo mu Rwanda no ku rwego mpuzamahanga. Icya mbere ni uko turi gukora ibintu bishya. Urumva kuba wavuga ngo nakora indirimbo ikambuka amahanga ni ibintu bishoboka cyane, kuko drill turacyari bacye bayikora muri Afurika. Hari Ghana na Kenya na Rwanda nibo badomina cyane nyine, cyane ku rwego nyine nk'uko ubuzingo Tanzania ari gukora amapiano nyine. Uyivuze Rwanda, Ghana na Kenya niho drill iri kuva nyine. Biro ubu birashobora gusohokora ingoma aba Kenya bakayikunda bakaremba ikinyarwanda batakizi, cyangwa bakagira nyine kuko nk'iziri gusohoka zindi umuntu agenda agerageza no gushyira. Hanyuma ikintu nyine ndi kubona nuko uyu muziki ni cyangwa kuko hip hop izagera nyine ahantu ishobora nyine kuba, kuko niyo yari target yanjye ubundi muri uno mwaka ntangira tu. Numvaga nshaka ko hip hop ijya ku rundi rwego, haba mu kwifatwa hano mu Rwanda, akaba n'uburyo yakambuka hanze ikagera hanze. Nubwo bitaje kugenda neza nyine kuri schedule nari mfite, kuko natangiye umwaka nyine nshaka gutanga indirimbo na album, ibindi byagiye bikura nyine ntabwo byari muri gahunda ya nari mfite muri muzika. Yes, hanyuma hari abifuza kumenya ibara ukunda ngo bajye baryisiga. Nshaka kwisiga amarangi kabisa. Mu busanzwe njye nkunda kubitekereza bro. No, urumva hari amabara abiri, hari ibara ubukunda gutya ukunda kwambara. Aha ni minota yanjye igeze ubu, nta bisobanuro nshaka, dusubize biri straight. Black, ibara ry'umukara. Ni ibara ry'umukara. Nganji, ese beef yawe yarangiye nta yindi ngoma uzasubiza gasununu? Nibaza ko ibi twabivuyeho. Zibyo ati zewe ni gute afatiye injyana yindi ya R&B? Ese urwego iriho ubona izajya ku rwego mpuzamahanga? Ese urabona Bruce Melody azatugezayo? Ikintu navuga kimwe kuri R&B byabashobokera, kuko umuziki wabo uba urimo imbaraga nyinshi nyine. Nziwa ubu nagusobanura ni straight kugusiganya iminota cumi n'ine gusa. Byashoboka ko wakambutse umuziki wo mu Rwanda. Bruce Melody urabona azatugezayo? Yabikora ni mumuhe icyizere, kuko ni nyine ntimugatume umuntu akora mushaka kureba ko bishoboka. Mwemeye ko bishoboka yawambutse, nimutabyemera yes. Kevin ngo umufate ute? Uwo bamwita Aisha Ishimwe. Next question. Eugene Style ati I wonder if he will give me another song with those lines. Ubwo sinzi icyo ashaka kuvuga. Delaney ati when did he start? Umuziki wawe utangiye ryari?
nsohora indirimbo nasohoye na 18. Ya Moise aragaruka kuri Holix, ikibazo gifite aho gihura na Holix kandi twamuvuzeho cyane. Joshua Aman, love you brother, ziwo ati baragukunda cyane. Hanyuma James ufite imyaka ingahe, yavuze ko yavutse mu 2000. Fani, irakoze ikibazo cyanjye, indirimbo yawe nubwo bayifunze ariko cyakora yari imeze fresh ku bantu tutaba mu Rwanda, tukaba tuba tumu mu Rudi canke ahandi muri Europe, twayironka gute kugira ngo tuze kuyivumbeza kwino atacu bitwaye. Indirimbo yahagaritswe ku butaka bw'u Rwanda gusa cyane ahantu hose. Nanose n'ikintu nabwira abone ko yaprodinga kuri YouTube nyine tu nyine navuga ko nyine umuntu utarabyumvise ntabwo nshaka ko biguma kugenda tu bayisansibiriza nyine mu bantu kuko ubu nyine umuntu wese yaprodinze ayikuraho nyine ubwo utarayumvise we navuga ko nyine ntabwo ubwo ntabwo ari byari bigenewe tu ntabwo mufiteho proje yo kuyimushishikariza cyangwa kuyimuhereza ngo ayumve tu. Heki gisubizo ati hezeho, I'm your biggest fan, where did you find the inspiration for your new song? Niyo aho wakuye inspiration kugira ngo wahagarutseho. Benjamin Uyisabe mumbarize ngo hari relationship cyangwa igikorwa icyo ari cyo cyose cyangwa indirimbo yakorana ngo n'umutinganyi. Urayisubiza ko icyo kibazo ko wigenje. Nari relationship cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa se indirimbo iyo ari yose ngo bakorane n'umuntu w'umutinganyi, umuntu uryamana n'abahuje ibitsina. Iyo ugize ibyago nkamenya ko ubikora no muri metero veni ntabwo wahambona. Kava hakajya. Tereka. Wapfa ubwo kiravaho kigwe hano. Ni ukuvuga ngo ntabwo nyine kere kubaye ubikora ntabizi nyine nkaba nawe ndi kumwe nawe undi muntu akabimbwira ariko iyo Eric Semungu aradukurikiye arabwiye ngo ntabwo bavuga ngo abatingage bavuga ngo basangira ngendo ntabwo mbizi kabisa ibyo bintu ntabwo mbizi Eric Semungu arakora n'indirimbo ntabwo yakatiga nko muri video clip ibyo bintu ntabwo bihura na hip hop man ibyo yaba akora byose ntabwo Semungu ibyo bintu ntabwo bihura na hip hop iyo ngoma wapi naguma nkasoringa ntabwo nizeranye muri ra micongero yes karagaciyemo hanyuma kwizera emizeho ikibazo mfite kiragira kiti nta muhanzi utagira uwo yireferaho wowe n'uwe wemera mu Rwanda yamuvuze ariko mu Bwongereza actual of the central mu rwego rw'isi wemera nde moteri bibiri byose nkunda ku isi mu bapfuye n'abazima harimo Tupac hagati ya Drake na Kendrick Lamar urinde kubitse bije wirukanka Drake umukuriye miki Drake ntabwo ari umuperfect wapfa nyine buri umuraperi njye wese utandika ntabwo njya ninda mutinda waje mu gitaramo cya Kendrick Lamar wagiyeyo urumva twari twababaye ko nta muraperi wakubisemo bituma ntabwo njya nari kwirirwa njya kwatendinga nyine nari bubone urivumbura gusa umuntu wemera mu buzima bwa mahirwe aza rimwe mu buzima gucika kubera icyo kintu urumva duhuje akazi hari ahantu ninjye urumva iyo biza kuba akaba ari nk'umuraperi w'umunyarwanda cyangwa njyewe narahaserutse nkakubitana kuri stage imwe y'ubujya Kendrick niyo yari kuba legacy yanjye ariko mbaye nakora umuziki nari kujya kumureba tu ahubwo n'ikindi kintu ntabwo arena igira uburyo umuhanzi ashobora kuza nyine ngo yakirwa ashyirwa ahantu nyine sinzi ukuntu babikora nyine waje nk'abastari ntabwo ufite uburyo wagenda ngo basuze nyine bwashide kuri mu bafana kandi na si wajya ari aboro mu hasi imana ariko icyo kintu abantu bakora ibitaramo n'amashow bagomba kubiteganya hakaba hicaye Buda na Pifa izo ni legacy kuba yageze bakaba bafite ahantu badushyize turi kureba uburyo abanyamahanga bari gukora akazi ariko niyo utekereje kujya muri arena nyine biragoye muri arena ku nyine ntabwo umuhanzi yajya muri public nibyo ndi kukubwira
ariko Yeah. Icyo ni ikintu gikomeye ku bari bantu bategura ibitaramo, bagomba kujya bateganya uburyo, ya cyangwa se hagakwiye kubaho uburyo inama y'igihugu y'abahanzi ikorana n'abantu bategura ibitaramo, kuko nanone abantu bategura ibitaramo nta kuntu bakomunika abastari ku giti cyabo umwe kuri umwe, biketsa abo bo bashaka bo baba bakeneye, ariko abandi babikeneye hagakwiye kuba hariho umuyoboro bacamo kugira ngo bashobore kureba uko batindiga amahame afite atandukanye. nka Janice Comedy tuvuge wenda nka Minisitiri Raje cyangwa Knowless, nyine hari uburyo umuntu yaje ari mu public figure nyine ashaka kubona ahantu yicara nyine ataje yizanye nyine ngo ahagarare areba arebe abura ahantu ajya. Ibyo bintu nyine bikaba bihari tu kutangira kumenya rega abo bana barabaye influence. Umuntu ashobora kubona akavuga ati wenda nahuye na P-Fla murari naje kureba Kendrick, nyine ni ibintu n'abantu inkuru bumva batabumva ari fresh, ntabwo ari ngombwa gukubitamo, ariko umuntu akagira access yo kuba yagera ahantu ari kubera ibintu bijyanye n'ibintu akora nyine yaba ari fresh, bose Yes. nabo bungutse. City Boy Connect se wose nabyaye ko twe tuyifite tuzayishyira ku mbuga zacu, ntibizakubangamira. Yakubwiye ko bibangamye, ko nawe ari wowe Ntabwo uzabibazwa nibiba byemewe, ngombwa. ntabwo Ntabwo byemewe, hari n'ababikoze byemewe. ntabwo byemewe, bishobora kubagiraho ingaruka zimwe nababwiye nyine tu. Blaze Official mutubarize ko yavuze ko afite part 2 y'indirimbo Sinabyaye azayisohora. Part 2 ntabwo wayisohora wakozemo ubundi buryo bw'amaslenges Oya, izindi nabwiye ko mirongo. ibintu bijyanye n'ino movement yose imaze iminsi ntabwo nabyo muzongera kumbona. Alright, so messages sindikorero twazira twazisoma ngo tuzirangize ni nyinshi nyinshi, hanyuma izo nari bushobore gusoma. Nizere ko byibura harimo byinshi mu byo nagiye mubaza bifite aho bibona, ibyo mwagiye mutubaza nka ni kim existence ngo hagati ya ngo uri Vinicius cyangwa uri Mbappe. Ibyo ni ibiki? Vinicius akina football, Kylian Mbappe nawe agakina football, arashaka mo kubaza niba uri Ee, umufana wa Vinicius cyangwa umufana ntabwo wa nari Mbappe. nabyumvise. Ni Mbappe kabisa, Mbappe fresh. Nanjye ndamukunda cyane, ariko na Vinicius ndamwemera ko ni umufana wa Real Madrid. Ufana Real Madrid, ufana Barcelona? Ubu ndi gufana Real, ariko whole time nafanaga Barcelona Messi atarayivamo. Ubu warahinduye nawe urimo uwo twabatije. Aya ariko ni vuba, ntabwo mpinduye kera tu. Juste y'ukuguru ibyo byose arimo kukubatiza. Cristiano iyo aza kuba akirimo ntabwo nari kuyifana, nari kuguma kuri Barca. Noneho na Mbappe ubwaje, noneho ni ibindi bindi ugiye no kutwitangira ahubwo. Kugira ngo ubungubu ikipe ndi gukurikirana cyane ni Real, kuko nyine njye nkunda ikipe ikora cyane nyine buriya niyo mba mbona. Ntabwo ari wowe wenyine gusa, undi mufana wa Barcelona twakiriye ni Crema Kina Music, nimba atarambeshye ko yari umufana wa Barcelona uteye ubwoba, ariko arambwira ati ntabwo yishe, ngo ntabwo yahora ababaye. Barcelona njye nayifanya ubuzima bwanjye bwose kabisa. Buri mu bantu bake cyane bavuye Nyatanga muri kuri Val Bamba bakajya Manchester kundi. City. Wowe na Clement muri mu bantu bake cyane bavuye ku muri Val bakazi iwacu. So na Clement Kina Music niba atarabeshye ubwo nawe twaramwakiriye. Yes. Ibibazo by'amatsiko ni byo dusorejeho muri Ali Soudi On Air. Ibingibi byo bro ni straight ni direct, ugomba guhita ugwa ku ijambo duhita dusoza ikiganiro. Nta bintu by'ibisobanuro, nta nubwo ndi wongeye kukwibutsa ngo have wisobanura, ba straight twagiye. APR FC Rayon Sport, Leo. Patriot APR BBC, Patriot. ni ikihe kintu mu buzima bwawe cyakubayeho kikaguca intege? Navuga ko ari nko kujya hasi nyine muri life nyine ukabura amafaranga yo kubaho. Kintu cyatumye wumva nabisobanura, ni cyo kintu cyatumye wumva uri umuntu ukaze, uri goti? Njye ntabwo njya nkunda nyine kuvuga ngo ni njye urenze cyangwa ndarenze, ntabwo nyine ibintu njye ntajya mu mwanya tu nyine, ntabwo njye ibintu bya fame ari ibintu mpa value Ntabwo ari buri muri urwo cyane. rwego.
ikintu wumvishe muri wowe mo imbere ukumva nyine uri strong, uri umuntu w'umunyembaraga kikubayeho nkora ingoma igakundwa niyo ndirimbo yawe wanga kurenza izindi nanga of course sinabyaye niyo ndirimbo ukunda kurenza izindi muzasohotse ikibazo cyane kirumvikana umwanda nuwe muraperi wumva ari umuswa kurenza abaraperi bose ku isi yose nta muraperi ndabona w'umuswa nta muraperi wumva utakumva indirimbo ze icyo ntabwo nagisubiza nuwe muraperi mu rwanda wumva udakunze nicyo ntabwo nanze kugisubiza nicyo kintu uregreta mu bwana bwawe wakoze ukavuga iki kintu ndakiregreta kumva nta kintu nakoze ku rwego nakiregirita nta kosa wakoze mu bwana bwawe wumva ari gutera isoni ufite ikintu yagikoze ariko giteye isoni nta hantu wigeze usebanya mu buzima ntabwo wigeze ntabwo uraseba na rimwe gusa igisebo umuntu arakivukana narasebye cyane ni ikihe kintu wakoze kiragusebya wiga nko mu ishuri ku ishuri ku ishuri ugaca ugaseba kwera ugavuga ati ndasebye ntabwo nakivuga kubera iki ko ari ibihe byahise yahita iba inkuru nyine ese kubera iki utinya guha abantu inkuru kuki utinya ko parasite zibaho kubera ibi iriho kwereka ikirongo kikabaho kuki utinya guha ibirungo kuba nunansura urasanga ngiye komantere nyinshi ziba zizimije nazira nashaka kuzizimya ntabwo nyine urabona nka twitange komantere ziba zifunze ntabwo nkunda ko umuntu from nowhere nyine aza agashaka nyine kwinjira mu bitekerezo byanjye atananze nyine nta namwe kandi ugasanga nyine abantu babumva umwanya nyine bari kumva ibintu ari kumvugaho kandi ari ibintu wowe wishyiriye hanze ubwawe nyine ntabwo aba ari fresh ntabwo nyine njyewe nkunda gushyira ubuzima bwose hanze bwanjye ntabwo ahubwo se waba utinya abantu ntabwo waba utinya kuvugwa nyine ntabwo rapa ibyo bintu tuba tubikeneye kujya kumva opiniyo y'umuntu uri kuri mega z'ijana wicaye yaraye uri kwandika ibintu byose abonye gusa ngo ashake guhangana n'umusazi ntabwo ngiye komantere mba nzikeneye kabisa ntabwo zinyubaka ariko ni pati y'akazi ukora ni kimwe mu bice by'ubuzima bw'akazi urimo ibyo ni iby'abantu bakora umuziki usanzwe hipo hapu buri muntu akazi ke kaba gafite ukuntu gapanze ibyo ni abandi nawe bikunda ntabwo ngiye biba bindeba niba nakunda komantere nyine ntabwo ngiye ibintu bizaza bimbwira ngo mfungure komantere kugira ngo njye gutukana n'abafana bake nyine kuko imbuga ni uko twebwe tuzikoresha kuko ari generasiyo yacu ariko nujya gusanga abaraperi benshi bakuru ntabwo nyine bashaka n'ibi by'amarayivu biragoye kugira uzabafatishe kabisa utekereza iki ku matora y'umukuru w'igihugu agiye kuzaba mu rwanda mu kwezi kwa karindwi rwose agomba kuyatsinda inde paul kagame icyumba paul kagame agomba gutsinda amatora bo ubundi njye nifuza twike yaza tuyobora nyine mpaka mani mpaka kabisa aha nagusabye ibisobanuro kubera iki ibisobanuro ni navuga ko nyine we yadupfuvinze ko hari aho yadukuye ari natugejeje ibyo birahagije birimo ibintu byose najya kuvuga mu minota nk'itanu Medi Bruce Melody izina rimwe ni kwihitamo Medi Bruce Melody Bruce Melody The Ben Melody The Ben Medi Medi
Knowless Marina. Knowless, of course. Knowless Miss Jojo. Knowless. Urban Boys, Dream Boys. Urban Boys. MC Mahoney Bobon, Bulldog. Bulldog. P-Flat, Bulldog. P-Flat, Bulldog. No answer. Bulldog and Rider Man. No answer, it is there, guys. Bushari is Kevin. Bush. Is Kevin Holix. No answer. Yes. Bro, reka dusoze ibazo uzashiranze album ndagusaba uzagaruke. Yeah. Okay, hari umuntu ushaka ngumaze ikibazo ariko reka nyikubaze. The Bruce the First Kenike Shot. Kenike Shot. Yes, reka bari cyo dusoreza. Ibazo ntago byashira ibazo by'amatsiko ni byinshi, ibazo bakubajije ni byinshi birarenga ama 100,000 biracyuzuye mahangaha ni byinshi n'ibyarangira. Isaha imaze kurenga imisaha twihaye imaze kurenga y'iminota 3 already. Kandi uzashyira hanze album vuba ndi bugusabe n'abafana be bakiri hano nusohora album none uzaze none tuganire cyane mu buryo buri artistic uyu munsi twaganire cyane mu buryo kuko ari ubwambere nari nkwakiriye byumvikane neza nari nkeneye kukumenya no kugusobanukirwa n'abafana bawe bari bakeneye kukumenya no kugusobanukirwa kuko akenshi nemera ko ngiye ku giti cyanjye gusobanukirwa n'ubuzima background z'umuhanzi biography y'umuhanzi binatuma ushobora no gusobanukirwa na art ye n'uburyo yandika cyangwa se n'uburyo yitwara mu buzima bikatworohera nk'abanyamakuru abanalista abantu bakritika kumenya uko tuzanariza imiziki ukora album uzazana mu bihe biri imbere ndetse no mu kindi gihe cyose kizaza niyo mpamvu iyo nganiye n'umuhanzi bwa mbere nibanga cyane ku buzima bwe cyane cyane buri na personnel bamwe badakunda no gusharinga ushimire kuba wemerewe no kubisubiza ibibazo byanjye byinshi thank you so much ariko uranyemereye album nizo nzakugarura mu kiganiro album yo kabisa kuko na ama interview menshi nago ndi kuyakora ko ndi kumva nazaza nyine nzaye ikindi kintu gitandukanye n'ibyo bo bashaka ko tuvugaho nyine numva nyine nyinza na album nzagira nyine igihe cyo gusobanura music yanjye nyine kabisa okay ubwo no kuvuga turi bamwe mu banyamugisha reka mushimire ku cyubahiro waduhaye cyo kwitabira ubutumire bwacu ziho nayo ndabashimiye kwa mwampaye umwanya tukaza kuganiriza abantu tukagira ibyo tuvugaho haba ku mpanuro ndetse na music industry nyine yacu nyine ni ibintu ubundi abandi banyamakuru nyine bakuru batajya bakora ku bintu bya rap nyine nibyo biratuma nimba hari ikindi kintu umva nagomba kukubaza ntakubajije cyo kimwe nimba hari n'ubutumwa bwihariye wumva waba abakunzi ba hip hop abakunzi b'umuziki abakunzi b'ikiganiro ari studio on air message imwe naha abakunzi ba hip hop nuko turi kubategurira ibintu byiza muzike nziza nababwira ko nyine tudateze kubatenguha tu kugize bagiye batugira cyose cyashize ikindi navuga ku bakunda hip hop badushyigikire cyane wenda nubwo ibintu byacu byakoze mu buryo bitagenze neza nyuma ariko rura rukundo nyine barabarwerekana so kugisora ingoma mu kimwe rikagira nka miliyoni ari ingoma isanzwe nyine natwe byageraho igihe umuziki wacu hano mu Rwanda batangira kuwukunda nyine tukumvwa n'ingeri zitandukanye nyine tubagumye berekana imbaraga nyine mu bikorwa by'abaraperi bitandukanye bibera hano hatandukanye Yes mugiye kubarapira rero mu rurimi rwacu uravuga ururimi rw'ikinyarwanda nako gaflow dusoza indirimbo ya umwanda nibaza ko iri mu ndirimbo za rap nayo ndimo ndagenda nkira mu ndirimbo z'ibihe byose nibaza ko ari ndirimbo yawe isa nkaho yagiye kugasongera ku muziki y'amasingo yawe umwanda indirimbo nkunda byihariye ariko rwa makombi kabiri creative kuzirenza byatahi ariko kugabufite n'izindi nyinshi cyane urama ku mwanda dusoza ama freestyle cyangwa se free kumbe voko zawe turimo gusoza ikiganiro tunashimira n'abatanya ikiganiro natwe bose okay ndavuga ngo tujya studio bigoye none uri kwagize inote ndetse wese yagura amakote cyangwa usagurira bambara imponde
Nore ziri kumwe nore bro ni bukize ndakenye mbitore urashinga amafiba bisose cyangwa uratega umusaya ahandi ubukoroni bwari bugoye bwaramenetse sinabuyoye ngaba people mufite ubudod Eric Apona hagera abacore useru wazara sese usarira byisi bishira biyenga nimuzi gukurira mu myenda ugasaza ugafuga ifite indi myenda ngakunyumvuza umvirije ri nyakanga ugeze muri nzeri nikwiruka ku byanje muzanje je nabanje umwuka sinzi uko yapfuye vana imbere iyo niga ifite duze amenya mera ku majigo nituri nigana aramenya aho utuye imizigo ya foto turahamba murarapiki mu byina mahamba promotion zo ku muhanda muziko turenze uru Rwanda tuyiroko fo ubugeni bwacu buri mu bifunyiko canary box singura amanyeto wilson bottle muri marato ko wihaye injana wayihawe nande wowe kandi nande wowe yimiswe nande he yimiswe na gengo yiwe igemera kurusha imyaka usaza kakanyu taramara umwaka niga ziguca makamba zijya stenzi zikamba kamba yumvisha rapo z'amapede sineze gukina amabyi kuri cd umva sondiri hadiko basubiriko amarangi ya mexico ngofo utazumva na baswa imboneka rimwe ni bread and butter. Wow, man. Aje umbi mirongo n'amagambo gaba bajami mirongo n'aya magambo bayakora. Zero trap, thank you so much. Ubiteka kurinde wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Nakoze kubana natwe.